icyondo cyiza kuri mwese mukunda radiyo fashifiye mu biganiro bya binyuranye turi zirakomeze neza kandi mwaramukanya amahoro y'imanditse mukara mukana n'imbaraga kugira ngo mukore imirimo inyuranye ibateza imbere turi kuwa mbere tariki cumi n'umunani z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa bibiri na makumyabiri na kabiri ni porogaramu fanac cyuzuyemo amakuru y'imikino menshi kandi aryoshye kandi yabayateguye tugiye kuyabagezaho nkuko bisanzwe iteka turi batatu rebone dasi ndahisaba kayirange fm ndetse na peter wiringimana ubwo rero namwe mukaza kuba baka nimuduha ibitekerezo mubinyuje kuri yutubicane yacu furashe tivi rwanda ndetse n'ahandi mushobora kudusangiza ibyo itekerezo tukabyakira turi kumwe namwe hamwe rwose dushimira abagenzi bacu babanje kuri izi mikoro babageze aho gahunda zitandukanye nazo twizera ko zabanogeye hanyuma rero n'iki kiganiro nacyo rwose ntidushidikanya ko kiri buze kubanogea kiraza gushingira ku ngingo z'ingenzi zikurikira turaza kunyura mu makipe yanyu ari kwitegura imikino ya champin n'umupira w'amaguru mu rwanda bibiri na makumyabiri na kabiri

nibwo bashobora kuza gusubukura imyitozo mu gihe bagitegereje ko abatoza b'iyi kipe basesekara i kigali kugira ngo baze kwitoza ubwo ndavuga avuga diri muhamed ndetse nabo bakora bwo turaza no kugera muri gasogi fc gasogi footbal club yi nayo nako ni gasogi united nyuma ya saa sita iratwereka umutoza wayo mushya turaza no kugera byinshi tuzakumva nyine mu kiganiro n'itangazamakuru ikipe ya gasogi yateguye turaza kureba nta makuru anyura agenda avugwa mu makipe hanyuma tuze no kwikoza mu yindi mikino muri handi turaza kugaruka ku ikipe ya polisi handi balo karabu yatwaye igikombe cya shampiyona nyuma yo gutsinda gicumbi imikino ibiri ariko kandi no mu bagore kiziguro handi balo karabu na yakoze umurimo yari yasabwe n'abakunzi bayo itwara igikombe nyine mu bagore turaza kugarukaho mu gihe viziyo jenisoni veriyo yazamutse mu cyiciro turaza kubigarukaho turaza no gukomeza turebe muri tayikondo tayikondo imikino yasozwaga ku munsi w'ejo ikipe ya marokini niyo yatwaye imidarii myinshi ariko u rwanda rwahegukanya umudari umwe gusa wa buronze ndetse ruza ku mwanya wa cumi na gatatu nabyo turaza kugarukaho turaza no kugera mu mukino wa esheke mu mukino wa eshekeho baratubwira ki baratubwira ko hari imikino bagomba kwitabira ku itariki makumyabiri n'umunani izabera mu buhinde ariko igikomeye kivugwamo ni ubusambo nk'uko twabugarutseho ku wa gatanu tubukomezaho aho bivugwa ko ubuyobozi buriho ngo bwafashe amafaranga ibihumbi icumi by'amadolari bari bahawe mu rwego rwo guteza imbere uyu mukino bakabyigwizaho rwose dore ko bigaragara ko mu kwezi kumwe bari bamaze kuyasakuma bayavana kuri konti nk'uko bigaragazwa na n'uko nyine amafaranga yagiye avanwa kuri konti ndetse we uretse n'ibyo ubuyobozi bwagiyeho bwishyizeho kuko bwagiyeho butamenyesheje amakarere yari asanzweho yewe na komite olympique batabibamenyesheje turaza kubisesengura na nabyo ku buryo burambuye hanyuma tuze no kugera ku mugani wa afurika muri tanzania baratubwira ko bamaze guhagarika ibibuga birindwi byose bitewe n'uko bitujuje ibisabwa ibi bibuga ntabwo bizakenerwaho imikino ya shampiyona y'umwaka utaha turaza kunyura kandi muri simba yamaze kugera muri misiri aho igiye kumara ibyumweru bitatu yitegurira hitegurira sezo itaha muri uganda ho witwa Mustafa Kiza yabonye ikipe muri poritigali yitwa efuse aruka turaza kubireba hanyuma turaza kandi kugera mu gikombe cya afurika cy'abagore turebe imikino yabaye ari nako tuza kwigaba muri Kosafa tukababwira ko ikipe ya zambia yatwaye igikombe ibi nabyo urabimenya

bo bayitsindiye arseayihererana na everton kocero ibitego bibiri kubusa turaza kugenda tubireba hanyuma tuze no kugira muri nba aho ikipe ya Brooklyn net ifite

wakwakira ibyo bitekerezo byanyu binyije kuri youtube channel yacu fras tv rwanda ariko mbabwirenti turi kumwe n'amajyane meza cyane amajyane ya santanga wiz ni amajyane y'umwimerere akozwe mu bimera hano mu cyayi cyayi tangawizi ndetse n'umwenya aya majyane ku murwayi w'igifu nta kibazo amutera ndetse n'uko umuntu wumva afite agakura n'umunaniro byamuzonze arayifashisha akamuyamba aya majyane mpubwire ko akoreshwa mu cyayi cy'amata ndetse n'icyayi cya mukaru nta kibazo rwose reka rero mbakangure muze mubi hafi yacu ikindi kandi mu kubona ibyo bitekerezo mubizane reka dutumikira badutumye hanyuma duhure mu

imwe ahantu bita kiyosikane ni hakurya ya livaporu hakurya y'uwo mugezi bita masitari reva si numva rero ukuntu ntajya gushaka ngo umukobwa ngo kugira ngo ngo ngume iburayi kugira ngo ngume muri erope ngewe amu veri purawudu tubiro andi isi mu rwanda ni mu rugo nitwe radiyo y'ikirangirire muri siporo kandi tubifitiye ishema

abanyuye ako kake ka arimo ayo majyano ya santangawiz ni rero snacks za didotsiko nazo ni nziza cyane zifite uburyo intagereranwa ikindi kandi zifite n'intunga biri nyinshi

waramutse neza muze wikendi yakugendikiye neza ni amahoro cyane nta kibazo umeze mute turaho eee nshake ko wigende tugahora tugukangurira kurongora kandi kuko birakwiye kandi biratunganye ariko nabonye icyo nzagutwerera kuko nshobora kugutwerera amafaranga ukayarya mbere ubukwe butaraba nasanze rero nzagutwerera abakaraza bazavuze ingoma mu birori byawe ntabishyure eee nabone bazivugiriza ubusa hehehe imwemerere y'idini yacu ntibyemere ivure idini yacu ntibiryeme ingoma bazivugiriza ubusa ntabwo bazivugiriza ubusa eeee ikibazo ni uko idini yacu itabyemera ariko ntabwo abakaraza baba bahagije wowe mwemerera itorero ko ntahabonye abakaraza bihariye n'itorero ukwabyo eeehese ahantu narindi ni hehe nyine eee aha mubikize mu marushanwa mu mubatizo mubukwe eee mubukwe twari turi gusabira mu bukora ku cyumweru turi gusabira umuhungu wacu abadive mu bukora ku cyumweru ariko namwe ngo musigaye mweranje asare kabiri hafi y'icyapa kugira ngo ababadive inda yananiye barebe uko barebe uko bigenze abaya rwose nta hantu twabukoreye ni ahantu heza cyane ho mu idini ntawe ahagari mu gisharagate ariko si inkwererano yanjye urumva utayishimiye ntabwo ushimishije kandi nkubwiye ko nyine imyemerere y'idini yanjye itabyemera tabwo bemera ibintu by'abakaza ntabwo bemera abakarasa ntabwo niki kora adeperi ubu yaguhinde umugore wawe yaguhindita no mu hadeperi ndamuzi yajyaga no muri corali kwitoza none atangiye kuvanguza ute ko ari adeperi ubu umugore ahiza guhindura byarangiye hari ijambo ry'imana ntirutubwira ibintu byo guhindukirana batubwira ko ari ndi ugomba guhindukira irindi umugore niwe ugandukira umugabo hanyuma umugabo akamukunda none ugandukie umugore ngandukiye umugorerega y ukundi umuntu ukunda nibyo akunda kandi wabikora cyangwa cyangwa muriadeperi ntibyakunda tubwire impamvu we muri adeperi muzenguko kandi ngo gode nawe adeperi umuntu utwite baramushingira yapu numva ese yahinduye ariko uzi ko bishoboka ikibazo cyanyanya ni icyo rero ni ko muri bwo ariko se harya barakubwira ngo banze ujye kwipimisha bagupima utuzanira ibipimo cyangwa pasi itera kuraho aho yaba mbega mbega muri abo badive batuma abantu bakorera ubukwe hafi ya sare zegereye icyapa ngo urebe nidasine uba uyoboye niwe pasitero w'abajya hafi y'icyapa twabukore ko nubwo bavuga ko hari mu baporoso gura icyo cyapa cyabariheye muri ishuri ry'abaporoso n'abandi bagize ibirori muri iyi wikendi ntarekuru umunyamahirwe uzajyereka nk'i nyanza ni muganda mureniho umenya icyo ukina hashyize bakimanura nimba nagutwereririye abakaraza cyangwa itorero efurere makakuryongorera niko kazi keza philippe akakwambarira philippe yaba ari kuri sekiriti kadu akagenda seriva ibyo kunywa hari uwagira icyo abonara bamushyize muri serivisi ubwo bwafite we kwangirira kuri radiyo byihorera ubwo n'abandi bagize ibirori muri iyi wikendi twizere ko byagenze neza kandi tubifurize n'intangiriro nziza z'icyumweru burya ibirori biba bigoye abantu babyukana amavunane noneho ubwo ku cyumweru biba ari ibindi bindi ariko iyo byagenze neza biba arisawa cyane ubundi kera iyo umuntu yabaga yakoze ubukwe mu gitondo yumvaga umufana ameze nk'uri kurota ariko ubu basigaye ubu basigaye

bari gukirana amavuta atarashira hari umugabo wigeze kwiyandayanda ariko atishoboye abantu bajya kumviriza kuko kera barumvirizaga araebo mu golo abantu rwose ntibirimo nta ntawe uri bushobore n'ubundi iwabo ni abakire yarongoye kugira ngo yemeze abantu aragenda ahagarara ku gitanda arangije ahita yitura ku mugeni powu aramanuka mu ituraho umugere aratakabuza abantu bagiye kumviriza baba bati ''aya yaya aba'' ''bamuntu ni muzima'' kandi ntacyo yakoze yamuguyeho yamuguye nko mu nda umugeni arana ntese ubwo niba yarannye nta gukirana ubwo byabayeho nyine bya esebi abantu zo kubumviza umugeni umugeni yannye gusa bagiye kumviriza bagahita bamubata umuhungu bamubeshiraga ni muzima reka tubanza dusuhuza bo turamukanye kuri yutubi ati kaze bavane imwenda bakurikiye hano kicukiro ndabembera cyane mu mpa makuru yari yari marulinda ndabakunda cyane mwese yitwa niyo neza jeannette turiki joni nuceti bonjuru umusaza nizere ko n'abanywange na mu bameze neza tubahaye ikaze muri koperative shiri ku bute manuweli yakaremye ati mu ruhango turabemera cyane ahitwa igishweru mu ayo muri aper hanyuma inoseti bonjuru tubahaye ikaze turabakunda mutubwira avugwa muri reyo tewojeni ati mwaramutse bavandimu tubwiravugwa muri reyo imana ibarinde anyuma Patrick nigena ti welikamu banyamakuru beza mu tugezeho amakuru meza mu amakuru yo muri apere turabakunda cyane hano masoro suza boyi na fideyi turabakurikiye cyane tabimana jamboswati mwaramutse neza leone dasso turabakurikiye gatanu kuri gatanu hano i nyabihu ku mukamira turakwinginze wigabe muri murera yacu utubwira ibirimo rwose nsuriza pita na efureme hanyuma aragaruka n'iyo ati ''moningi batarame fureme leonidas na pita turi kumwe rusaka zambia'' mutubwira avugwa muri reyo siporo gusa muzatumire jean fide tumubaze icyo atekereza kuri reyo kuko ndabona nta cyerekezo kabisa kuraje hanyuma namwe mwese mwatwandikiye barimo merikisi abarimo rukundo eric n'abandi mwese turamukanye tubahaye ikaze reka twizere ko ameze neza hari uwitwa umugaberize wose sogokuru uriya disabeba nawe uduteye akamu ntabwo porote we aba bari hanze yaraje araceceka naba ari za mbi ubu bageze i kigali ntibakongera kuvuga yongera kukwandikira yongera kuvuga yongera kuba agiye cyangwa ndi ku kibuga cy'indege porote niyibizi ari muri amerika yara avugaga none ahagereye mu rwanda i rusizi ntavuga yongera kukubwira akubwira ati maze iminsi naraje ikigara ariko rwose narababuze nahinduje aba bakekaho ko mu nzu kizaho amadolari yiboneye hari akantu bagira benshi ngewe nakabwiwe na bane ngo ngo apatimenti nabagamo ngo abantu barimo barimuka ngo nahise nihuta njya kwimuka kabisa iyo ari gusubirayo aeeasikakas tueyo duhere ku gasozi ka gasogi duhere mm. mm. ku gasozi ka ka gasogi gasogi tuza mu rero uyu munsi ngo baribwire abatanazi binyuze mu ikipe yabo nyine ya yagasogi united n'umuyobozi wayo kens kuisaha isaa cyenda ngo bagomba gukora ikiganiro na n'itangazamakuru bakadutangariza umutoza mushya ubwo birumvikana n'abakinnyi bashya ntekereza ko iyari inkuru imaze igihe itegerejwe n'abantu benshi bakurikirana gasogi ndetse n'abakurikirana umupira w'amaguru muri rusange kuko gasogi yari ihanganye iremera igumana shabani ntekereza ko niba batandukanye baramushimiye kuba wagataha nyuma mbere y'uko shampiyona irangira ntekereza ko bashobora no kuba bararengeje igihe cyateganyijwe ku bundi bavuga ko ari amezi atatu rwose ayo mezi ashobora kuba yararenze nyuma y'aho batandukanye na bokasi amezi atatu ashobora kuba yararenze bagumana na shabani rero uyu munsi byanze bikunze baratugaragariza umutoza murabyibuka ni umutoza waje i kigali abantu bavuga bati ni umutoza mwiza mbere ho ya gato ya kovide eeeh ahita akeza i musanze nubwo nta gihe kinini yamaranye n'ikipe ya musanze ariko ni umutoza babashije kumubona kuri taci n'imikino yatuje badashidikanya cyane ku bushobozi bwe bwo kuba ari umutoza mwiza ushobora kuba icyo yafasha ekipe ya yose ubushobozi bwa ugiye kubwemeza wabubeshya abantu bitewe n'igihe gitoya yamaze muri musanze ntacyo yakose ariko icyo pita ashaka kukubwira uyu niyo shampiyona ariko nyine wibuka ko itarangiye nta kandi nabwo yari ayifashe musanze ayifashe inyuma nyuma biragoye ko ahita wemeza ko ari umutoza mwiza cyangwa ngo wemeze ko ntacyo ashoboye nyine icyo pita yari ahereyeho nanjye hari imikino itatu abantu bamukurikiranyemo bavuga bati ukurikije uko yakinaaoa bibyara nimyitozo ariko ibyo ni ibintu umuntu araza kikausha mu mikino yambee burya no guhindura no mu mitwe y'abakinnyi yaba hmm. nabo bashobora hmm. kugukorera ibyo batari basanzwe bakora bakoratyaagiye hey, hey, kugarukaho mu ikipe y'igihugu icyo hey. yararindaga ibintu bigakomeye abakinnyi rwose bagukorera ibyo badasanzwe bakora ko atomosferi yahindutse bari bari kubyumva ko byahindutse wa mutoza bari kumwe ntabwo ari we ugihari ibyo rero bishobora kuba byanagufasha nawe ubwo rero ni ukuzakubitegereza ariko uzi amakipe yacu agenda ashaka rimwe na rimwe hari igihe ubona ko baza n'abatoza ba ariko uyu mutoza nawe nabonaga ari umuntu ushobora kuba yayagamo eee ugira ashobora kuba ajya akantu ka apureshi amakuru rwose ni uko ari i kigali ndetse hari n'amafoto yagaragaye aya mazi ari rwose utegereje ko gasogi intoki zisa ku butangaza kuwa gatanu kuwa gatanu numva ubwo aribwo yaje basezerera apande ukabona ko gasogi isa nizanye ibintu bishya byinshi kuko baba bakinnyi abenshi bazaba ari bashya bari kumwe n'umutoza mushya ibintu byayo bisa naho bizaba ari bishya ose nka mirongo irindwi kuijanayge kumeya ni ukumenya gahunda binjiye binjiyemo gasogi united yinjiye muri gahunda imeze gute iragaragara iragaragara gahunda gutehginyiragaragara n'indende abana bageze mu icumi basezerera abakinnyi bageze muri cumi na bane kwmakuru avuga ko basinyishije eve yishimye nawe ni tuvuge ko bagiye muri politiki y'abana ntabwo baba ari abana gusa ntabwo ari abana gusa kuko baracyafite giburine baracyafite maripangu wenda na ba gayeri baracyahari mu ngenzi usigaye na kazindu kapitene ariko ugasanga nyine abenshi ni abana yego bazanye na idirisa ndetse na dani ariko ni politiki nyine turarindira nyirayo agira icyo abisobanura hanyuma tuzabigaruke ku munsi w'ejo twumvise ibyo bisobanuro ariko ikiriho ni uko ubwo shabani batandukanye we ashobora gukurikira casabranca mbungwandire muri ayesi kigali kuko byavuzwe rwose shabani akinatoza akiri no mu mikino hagati na shampiyona itarasoza aba bantu ni inshuti mu buryo bugaragara ku buryo n'umutoza kasa yigeze ku aravuga ati ni umutoza twabanye twakoranye ari umutoza muto ariko nshimishwa n'urwego agezeho ndetse we n'amakuru akaba avuga yuko shabana natsinda kiyovu siporo buriya ngo kasare bamufashe gutegura iyo macu nk'umutoza wari uhari udafite akazi ngo yamufashe gutegura macu ya kiyovu siporo arayitsinze kuko yitsinze se yitsinze ibitego biba byitsinze se hariho ntibworo babonyemo yiyorereyeho hariho ntibworo babonyemo yiyorereyeho nta kofi wabonye se no kofi kofe ryashyizemo igitego kofe naryo riba ari ikimenyetso cy'ibyabanjirije biba byabaye nyine akaba rero ngo ari buze kuba nawe mu gihe cya vaze ushobora gutangazwa muri ayisikigali iyo gasogi twari tuvuze kuri keve ko ari umukinnyi bamaze kwinjizamo makuru avuga ko imyaka ibiri ari we bari bamuhaye imikino itatu n'imikino bari bateguye bimuhesheje akantu muri gasogi rwose kuko ni umuntu utaragaragaye cyane muri isezo wenda aheruka ni ukuvuga ngo kuva yarya muri reyo yagaragaye mu mikino nk'itatu ya nyuma cyangwa si itatu rwose ni iy'agaciro ikaba imuhayiruka ituma muri gasogi rego rompa kigali amakipe makuru yari ari ku rwego rwa rwa reyo avuyemo yari yazengurutse ntabwo yasubira kiyovu ntiyasubire aperi ubwo polisi nayo ibivugate se nimwe muri buze kumushobora kujya mu ntara kuri aba bakinnyi ari igihe bababwiye bababwa akavuga ati aho kugira ngo njye mu ntara gukinira iri kuri reba ndaguma i kigali wenda njye muri gasogi reka tuze mu kanya tujye no mu yandi mayikipe ni saa tatu za mu gitondo kugura telefoni ugahabwa iya kabiri basanga rero mu gihe hafinasitiparaza harangwa n'igifone kinini kimanitse ku iduka hejuru ku muryango cyanditseho yesi fone urahita ubibona na nyabugogo ariko mashyirahamwe iruhande rwa etaje senta na ayendemu banke imbere neza cyane ya feruje za nyabugogo urahabasanga baguha garanti y'amezi cumi n'atatu nibo bonyine batanga garanti ingana gutyo mu gihugu cy'u rwanda hanyuma hamagara kuri zeru karindwi umunani umunani makumyabiri na rimwe cumi na gatatu makumyabiri na gatanu niba wifuza ibindi bisobanuro kuri tekinoyesi fone hanyuma reka nibutse abaguzi ko ari inshingano zanyu n'uburenganzira bwanyu gusaba kandi mugahabwa fagitire ya ibiyemu igihe cyose muguze uhabwa fagitire ya ibiyemu nicyo cyonyine kigaragaza ko umusoro wawe uzagezwa mu isanduku ya leta bityo ukaba utanze uruhare rwawe mu iterambere ry'igihugu umucuruzi nawe we wemenya ko ari inshingano zawe gutanga fagitire ya ibiyemu kuri buri kintu ucuruje utitaye ku gaciro kacyo kirazira gutanga fagitire iriho agaciro katangana n'igiciro cy'ibyagurishijwe mu rwego rwo korohereza rero abacuruzi gutanga fagitire zemewe ikigo cy'imisoro n'amahoro cyashyizeho uburyo butandukanye bwo gutanga fagitire zemewe harimo uburyo bwo gutanga fagitire ukoresheje mudasobwa yaba desktop cyangwa laptop ubu buzwi nka IBM vajoni 2 pointi wane n'uburyo bwo gutanga fagitire ukoresheje telefone igendanwa aribwo System akarusho nuko ubu buryo bwose utangirwa ubuntu ndetse ukabushora ushobora kusaba kandi ukabauhabwa utiriwe uza ku biro by'ikigo cy'imisoro n'amahoro ukene ibindi bisobanuro kubirebana no guhabwa ububuryo bwo gutanga fagtire zemewe hamagara kuri z amagara kandi kuri cyose wimwe uburenganzira bwawe bwo guhabwa fagtire yemewe cyangwa cyose wa fatre ituzuye no butumwa rero a rwanda Revenue Authority babibutse so yuko ibintu byose bigomba kuba bimeze neza cyane mu gihe kandi statimes ivuga kuba ababyeyi bafite abana bagiye mu biruko babashishikariza kugura abonema y'ukwezi ya statimes kuko muri ibi biruko satimes bafitiye sheni nziza z'abana zerekana filime z'abana bato uh, za katu ndetse na dese anime zirimo rero B8 man zirimo the Spider-Man zirimo msr bn super hero girls ndetse n'izindi nyinshi ziri mu gifaransa n'icyongereza zica ku mashine nka Nickelodeon, ST Kids, Tsunami, katon network kanal j uh, boomerang na tv baby tv n'izindi ndetse no kuri app ya star times on hari rero movie na za seri babibutsa ko ku ba b'ama seri kuri novell e naf uh, nka full moon zirahari buri munsi icaho ku isa moya hari la dona inyuraho kuva ku wambere kugeza kuwa gatano saa tatu n'igice mu cyongereza ubakoreshoa cyangwa kubumva igifaransa e kuri novela f hacaho yitwa amu amol ku isaha y'isaa kumi kuva ku kugeza kuwa gatanu Mwera tariki rero ya 20 y'ukwezi kwa karindwi kuri novela e plase hazatangira serinshya yitwa irreplaceable izagica aho ku isaha isa mbiri nimero mirongo ine abakunda filime z'ama akisiyo n'amwe munyarukire kuri shene nka tnt muvi plus izi ni izo mu cyongereza ndetse na shene nka new world cinema na burarayizi tv hari na wona tv iri mu gifaransa izi shene rero kandi nazo ziriho ziri no kuri apulikasiyo ya satayimu onu hanyuma ku bakunzi b'imikino Uh, itandukanye ni imikino y'igikombe cya afurika cy'abagore ndetse nimikino ya ot iraza kuba itangira ku itariki k itarikiy wekw imikino rwanda ruzitabira muri siporo zimwe na zimwe hari akarusho kandi kuri koko kuri ubu urabona tv za fra scren zigezweho kuri satm byorosye biragusaba gusa kwishyura ibihumbi iiumionanu kuri tv nshya yapuso mirongo itatu nebyiri hanyuma baraguhana na dekoderi yayo ndetse n'ibijyanayo byose harimo na bonima y'ukwezi urebesheneza za satayimuze ku buntu ubitse rero aho satayimuze ikorera hari amashami yayo hose maze wigurire ku biciro bihendutse unezeza umuryango wawe ibi biruhuko byo muri iyi meshyi satayimuze urabwira ngo amahitemo ameza k'umuryango ntayandise ibyo sita tayimuze yasii ubwo rero mbere y'uko twakira umushyitsi wacu muhire turabanza agato tunyure muri handi kugira ngo tuze no kwerekeza mu yandi makuru ariko y'imikino y'umupira w'amaguru ntashize ndabaza umwatangira kuvuga muti eeeh muti cyo ntuteko abaye make turayafite turayafite umutumirwa wacu yamaze kugera muri sitodiyo ariko reka tubanze tunyure muri handi muri handi basozaga umwaka w'imikino shampiyona yabo umukino ubanza mu cyiciro cya mbere mu bagabo ikipe ya gicumbi yari yatsinzwe na polisi mirongo itatu na bitanu kuri mirongo ine na kimwe ikinyuranyo cya bitandatu ku munsi w'ejo hakinwaga amacu ya kabiri polisi yasabwaga kuyitsinda kugira ngo ihabwe igikombe gicumbi yasabwaga kuyitsinda kugira ngo hazabeho amacu ya gatatu ya kamara byaje noneho kuba cy'amano cy'ibitego bitanu polisi iza gutsinda match ya kabiri mirongo itatu na bibiri kuri mkybbindwi ni ikipe ya polisi wabonaga ko yakaniye yiteguye uyu mukino yaje ibizi ko match ya gatatu ishobora kuba yayigora mu gihe gicumbi nayo yatangiranye igihunga ku buryo bugaragara abafana baje kuva yewe kuri meya umuyobozi w'akarere ka gicumbi nawe wari wayiherekeje ariko ikipe ya polisi ibamo abakinnyi bakuru barimo umunyezamu wabo w'imana Jackson da duwa ubundi niko bamwita uyu mungu w'inyamasheke yabafashije cyane ni nacyo kinyuranye wavuga kuko nubwo polisi yatangiye ishyiramo amanota nka ibitego nka bitandatu by'ikinyuranyo ariko gicumbi yageraga aho ikabikuramo ndetse yewe hagasigaramo nka bibiri ariko biza bizakurangira nyine polisi iberetse akizabukuru mu cyiciro cya kabiri vizio jenetse nuveri yazamutse iyi ngiyi y'urubavu itozwa na zashe uyu wasezeye muri polisi ariko amakuru ahari ni uko yagiye kuyizamura kugira ngo bagire imipangu urabizi ko meya wa rubavu nawe yakina gahandi boroni nk'uyu wa gicumbi hanyuma sezitaha azayikinire noneho mu cyiciro cya mbere nabo bagure n'abandi bakinnyi iyi rero yatsinze ur nyarugenge mirongo ine na bitatu kuri mirongo itatu na birindwi aho ni mu cyiciro cya kabiri ubwo vize jenetse nuveri ikaba yanazamutse hanyuma mu bari n'abategarugori ikipe ya kiziguro niyo yatwaye igikombe na ikipe ya hariya ikiziguro yatsinze mace zayo zose ni amakipe atandatu hakinwaga mace bo bahuraga hagati yabo biza kurangira rero kizigura n'amakipe atandatu yakinaga hagati yabo ubundi hakabarwa amanota ndetse n'ibitego ni rig ebyiri hari izavuye muri rig a zagombaga gukina n'izavuye muri B hanyuma rero ikipe ya kiziguro itwara igikombe itsinze kitabi itsinze furi sitazi ndetse itsinze na Nyamasheke ubwo batsinze kitabi mirongo ine na bibiri kuri makumyabiri na kimwe batsinda kandi ikipe ya furi sitazi mirongo itanu na bitatu kuri cumi na bine ni kiziguro uba ubona iba iri hejwe iya mbere mu bare bari n'abategarugori mu kiciro cyambere yaho bihumbi 5 ndetse ni gikombe hanyuma iya kabiri ibihumbi 250 mu gihe iya mbere mu kiciro cy'akabiri kabiri yahawe ibihumbi 300 nyuma y'uyu mukino abatoza ku mpande zombi batwaye ibikombe turahera ku mutoza wa police handball club uh, cip antoine Ntabanganya imana ikipe ya gicumbi kiza iyongera kugaruka yari yamutsinze mac eshatut ibikombe bibiri ibi bintu ndabikunze itozwa n'umupolisi n'abakinnyi barimo barenga icumi b'abapolisi ntacyacya iyo ni nziza cyane ntuzakwarangire iyo bari kuzabigenza abapolisi bagiye bakina n'umupira w'amaguru hanyuma turamubaza bakosoye iki si ndayiga ya afrodisi ni umutoza wa kizigura bikurikirana hanyuma rero nka polisi twararebye dusanga ko bidakwiriye twa turicara tureba ahantu byapfiraga muri make hari abakinnyi bamwe twari twaratakaje hanyuma biba ngombwa ko bagiye dushaka abandi babasimbura dushyiramo imbaraga nyinshi cyane ku buryo twongeye kugaruka ku murongo kuko dutwaye igikombe gikuru ibindi bikombe bitoya bikinirwa umunsi umwe biroroshye ko umuntu abitwararirwa igikombe cya shampiyona twaherewe mu kwezi kwa gatatu kugeza uyu munsi duhatanira murabona ko tugitwaye kandi tukagitwara tubishoboye kuko ni imikino ibiri ikurikirana byerekanye ko imbaraga zongeye kugaruka wari usanzwe umenyereye hafi ariko muhangana igicumbi zijya gutya iyo wayivugaho iki icyumba imeze neza ni ibaye twari tubonye nk'andi makipe nkatatu ameze nk'iyingiyi handi buriya kirazamuka kuko mu by'ukuri natwe yaduha akazi muri uyu mwaka yaduha akazi ntabwo twari tuzi ko dushobora gukina umukino ugeze kuri uru rwego ariko ikigaragara ko ni uko ni ikipe nziza ifite abayobozi bayikunda ifite abakinnyi bafite imbaraga ndatekereza ko umwaka utaha aperi nayo ntigaruke ikaza n'izindi kipe ziri hano zirimo zizamuka z'amashyuri hari ikipe ya nyakabanda hari ikipe ya kigoma imeze neza ntadege igituza ni amakipe arimo duca muri iyi minsi kuko mwabonye ko ikipe ya kigoma yatsinze apeli ikipe ya kaminuza y'u rwanda itsinda apeli uyu mwaka federasiyo yakoze ibintu byiza cyane kuko murabona abantu bari hano ni abantu barimo gushyigikira umukino handi bwore murabona ko rwose ni ibintu bishimishije ndetse tugeze ku makutaha tuzaba dufite handi boro nziza cyane polisi y'igihugu yakoze ibishoboka byose ubu ngubu twakoraga imyitozo twari mu mwiherero tugakora imyitozo mu gitondo tugakora imyitozo nyuma ya saa sita Abakinnyi bagafata amafunguro mu gitondo saa sita no ku mugoroba ni ukuvuga ngo imbere iki itari ducenzi ngo tubwakeho byoroshye ariko ubuyobozi bwariwebyiriwe no ibyo mu byose mubibone ariko mutsinde rero gukora imyitozo gatatu ndake tutekereza ko ari amakipe makeye n'umupira w'amaguru abikora twakoraga mu gitondo nyuma cyo tukajya gukora tukajya mu mazi tugakora iki byose ku buryo abakinnyi bari bari fizika ari fiti ku buryo mbonye ukuntu barangije umukino n'uko bawutangiye byari kimwe tugiye kwitegura imikino ya gipolisi izabera hano mu rwanda ni twebwe twatwaye igikombe umwaka ushize dufite imikino y'igikombe cya ekafu nakwita nk'igikombe cya sekafu n'ubundi twebwe twagitwaye muri tanzaniya umwaka utaha washize ubu tugomba kuzajya na none ku kidafanda muri zanzibari dufite shampiyoni ziri guzabera muri tunisiya murumva ko agatanga dufite imikino myinshi tugiye gukomeza kwitoza ngira ngo nibyo kwishimirwa turongera dutwaye igikombe ntabwo nahita mvuga nemeza ko dutegetse ariko ikigaragara turi gutwara ibikombe kandi ubwo twavuga ko muri ino minsi imana iri kudufasha kuyobora eee heke ubu ikigiye gukurikiraho ngira ngo twiteguye imikino mpuzamahanga ibiri kubera ko ikipe yacu ni abanyeshuri b'ikigo cya segonderi kizigura sekendari sikuru biteguye nibo bafite tike yo kuzahagararira u rwanda mu mikino ya fes ihuza ibigo by'amashuri ndetse twitegura no kwitabira imikino mpuzamahanga ya ekafu izabera zanzibare mu kwezi kwa cumi n'abiri ntekereza ko ariyo ikigiye gukurikiraho ni ukongera umwitozo ngira ngo urabyumva nawe ko ikigo cy'amashuri ubwacyo kitabyishoboza kugeza uno munota ikigo cy'amashuri birumvikana kigiramo uruhare ubuyobozi bw'akarere ka gatsibo bukadufasha ariko cyane cyane hari umuterankunga ga ngira ngo urabibona imyambaro y'abana urabibona imyambaro y'umutoza umuterankunga wacu gamiko cyane cyane niwe ubidufashamo barakoze cyane abo batoza batubwiraga uko biyumva nyuma yo gutwara ibikombe yaba polisi n'uwa nyuma uwa polisi yatangira bati twakoze twagiye muri kampu turabona tuti si sirgero bari bazi ko wa ipfuye nta yindi carenje igicumbi ziba ku biti batwara ibikombe bibiri atari ku dukombe duto duto turatwarwa ati shampiyona biriya ni nko kubwira abatoza ba ba mudahari ishema ba gicumbi bati n'udukombe duto mwatwaye hanyuma si ndangaya forodisi nawe ati ntabwo navuga ko dutegetse ariko nta n'ubwo twabyishoboza akarere ka gatsibo katadufasha ndetse n'umuterankunga wabo baba bambaye gamiko koranida nibyo twavugaga aya makampa n’abakorera mu karere uba umariye icya ako karere mu bya siporo cyangwa se mu baturage muri rusange atari ukwiyinjiriza wowe kuko wibuke bajya kujya Tanzania byari byanze pe yegamiko niyo yabaguriye n'amatike y'indege ibintu byose niyo bambara ni abana ba gatsibo baba bateza imbere kuko ntabwo ari abana bava ahandi ni abiga igatsibo bagahora batwara n'igikombe cya shampo iyo binaniye muri wini wini situwashoni ige company bikorera mu karere rwomba kugira n'icyo bita social responsibility eh hey. mm. niba ucukura amabuye y'agaciro muri ako karere mm. uwungukamo ukoresha ababyeyi babo bana yego watanze akazi mm. ariko gira n'icyo ukora cyaki gishora guhagarara gu, guhesha gacira ko karere eh hey. hey. zarandu yize ntahanga ngibyo rero hanyuma twahirwa rufredi numuyobozi wa federation niyo sezo ye ya mbere nk'umuyobozi

navuga ko wagenze neza muri rusange kubera ko twari dufite amakipe menshi atandukanye kandi ari ahantu hatandukanye twanakoresheje foruma yari nziza cyane gukina shampiyona nk'abantu twari tuvuye muri kovid tujyana dusubiza umukino ahantu atandukanye twagize amakipe menshi yitabiriye haba mu bagore no mu ciciro cya mbere bagabo no mu ciciro cya kabiri mu bagabo kandi byagaragaje urwego rwiza byanadufashije ko uh, tugiye kwitegura amarushanwa tuzagira mu gihe kizaza hari abana bamwe bari muri bimeze n'ahandi twagiye tujya aho imikino yagiye ibera mu ntara so navuga ko twishimye uburyo shampiyona yagenze inyungu ya mbere y'iforoma ni uko abakinnyi babaye babayegisipoze ku mikino myinshi nibura turabara hagati y'imikino mirongo itatu n'imikino mirongo itatu n'itanu kuri buri mukinnyi ibyo rero ni ikintu gikomeye kuko muri handi boru pefomanse y'umukinnyi uyibara bitewe n'imikino yakinnyi rero icyo ni icya mbere abakinnyi bakinye imikino myinshi ikindi cya kabiri byadufasha gukora amasitatisitike y'abakinnyi kubera ko muri buri juru nte bakinaga umukino urenze umwe ikindi cya gatatu twajyanye handi handibole ahantu hatandukanye henshi kubera ko twari dufite amakipe tujyana bakabona atari ikipe yabo gusa niyo ayisuye ahubwo bakabona n'uko andi makipe akina byafashije n'abatoza ndetse n'abantu bashinzwe tekinike muri federasiyo kureba urwego no kureba abana bafite impano yeee ngubu ubu rero umwaka wa mbere w'ingoma ya yatwahirwa kwa wasimbuye tewo utabarutse avuga ati natwe rwose byagenze neza reka twizere ko n'imyaka iri imbere bizamugendekera neza hari igihe burya nk'ukunguku umuntu atangira ngoma agatangira neza rwose bantu babiyoboka neza akagenda amanuka imyaka yanyu ibintu bigapfapfana cyane uko agenda amenya inzira uko agenda amenya imigomororo inzira za aho zigenda ituruka inzira za keredi uko bwira iby'imigomororo yo muri federasiyo imwe umuntu aya ni umwaka mwiza bagiye no guhita bakirana andatuwenti na andatuyenti na na anda eyatini aha i kigali muri bike arena muri uku kwezi ugiye kuza reka rero twakira umushyitsi wacu nk'uko twabibabwiye twabwiye ko dufite umushyitsi mugiraneza jean batiste akaba ari umukinnyi w'umunyarwanda ukina muri tanzania mukaba munamuzi hari byinshi rero tugiye kuganira nk'uko bisanzwe iteka akunda kutugenderera niyosezo irangiye

yayobotse iby'ubuvuzi arimo no gukora muri chk atibwira yuko aribyo yahisemo byiza kandi nanjye mbona ntacyo bimutwaye ubu wagira gutya akamubwira ati ngwino mu dusesengure mbera umusesenguzi ntabwo akibyibuka atarakaza yaza nkumutumirwa nkuko naje ahangaha ariko uba wumva akibyibuka se nibuze arabyibuka bimurimo abifatanya pe akazi gashya yagiyemo kubu ubuvuzi no kuba maneja wawe eee byose arabifatanya ari umuntu usobanutse kandi ufite mu mutwe buri gihe buri kintu agiha umwanya wacyo kandi mbona bigenda neza ubu twavugana n'igisa faustin umudamu we murabizi ko yabaye n'umunyamakuru mugenzi wacu hanyuma asobara kwerekeza kuko ndumva ubushize baratubwiraga ko amasezerano avuguruwe na kemusiye ariko umwaka urangiye niba ntibeshye uri furiya ni byo koko duherukana nongera amasezerano mu ikipe ya kemsi n'ubu ngubu amasezerano narayasoje kuko ngenge nasinya umwaka umwe ikipe mba ntizeye neza ntago njya ndenze umwaka umwe umwaka urarangiye amasezerano ndayashoje twagiranye ibiganiro ariko mbere y'uko tugirana ibiganiro hari ibyo nabasabaga nk'uko ubushize duhurira hano na none nababwiraga yuko hari ibyo bangomba ntibabikemura nzongera amasezerano twarumvikanye bampa igihe bampe itariki ntarengwa noneho nongera amasezerano ariko kugeza na n'ubu ntabwo babishyize mu bikorwa mu bakinnyi rero umutoza hitimana cyeri yari yatanze bagomba kwihutishwa kongerwa amasezerano ntange nari ku rutonde ariko kugeza aka kanya koca cangewe namaze kumubwira yuko igihe muri ikibazo dufitanye eh, ntazasubira mu gihugu cya tanzaniya cyangwa se mu ikipe ya kmc ni no ukuvuga ko amatariki bampaye yo kunemurira ikibazo mbere yuko nza mu biruko bari bamaye umunsi wanyuma wa ku itariki cumi na zirindwi girang nejo hashize ndacyakomeza kuvugana nabo ariko igihe baba batakemuye ibyo twumvikanye nta gahunda afite yo kuba na nasubira muri oh. icyo kibazo ni niiihniba atariba ehh kemsi kuva nayijyamo nagihensi amasezerano bakambwira yuko amafaranga atarasohoka bageti y'akarere n'ikipe y'akarere niko twavuga bakama igice bakansigaramo ikindi ariko mpaka na n'ubu ngubu amafaranga ntabwo barayandangiriza ubwo ni ukuvuga imyaka itatu nari imazemo mu myaka ibiri yashize bagendaga bambi igice igice keretse umwaka wa gatatu ni wo bari bambaye amafaranga yose yuzuye ariko iyo myaka ibiri ya mbere hari ayo bagiye basigaramo numva ntakomeza kongera ideni ku wundi ku wundi ariko tubanze tunasesengurare wenda ibyo umwenda nabyo turaza kugera ku bigaruka waba dusesenguraye noneho iyi sezo yanyu muri ke ke muri rusange ke ariko mbere y'uko tujya kuri sezo yabanje akatubwira noneho uko amahirwe uraguma uragumatanzaniya mu gihe mwaba mutandukanye wagaruka mu rwanda tubwire mbere yuko dusubira inyuma wenda tubwire yawe uko yagenze muri tanzaniya murakoze cyane fureyemu navuga yuko sezo yanjye yagenze neza muri tanzaniya nk'uko bisanzwe kemsi navuga ko ntago twarangije ku mwanya mwiza nk'uko twifuzaga kuko igihe cyose tuba twifuza kuza byibuze mu makipe ane mbere ariko ntago sezoya tugendekeye neza kuko twarangije nka fawuzani turi mu makipe agomba kumanuka mu cyiciro cya kabiri kuko twari ku mwanya wa cumi na gatanu niba nibeshye ari nabwo bahise bafata icyemezo cyo kwirukana uwadutozaga umutoza wo mu tanzaniya wadutozaga no kuzana hitimana tiheri Yaraje arakora cyane agira ibyo ahindura noneho tubasha kurangiza sezo ku mwanya wa cumi urumva yuko ntabwo ari sizo yagenze neza ariko ku ruhande rwanjye navuga ko yagenze neza nari umukinnyi ubona umwanya munini cyane wo gukina navuga yuko byagenze neza kuvuga ko nakomeza muri tanzania nta kipe n'imwe ndavugana nayo kugeza aka kanya muri tanzania uretse kemsi yanjye nyine twari tukiri mu biganiro bitewe n'uko umutoza yababwiye yuko yifuza yuko ntahaguma ariko ku giti cyanjye nkuko natangiye mbibabwira nkaba numva ntafata desisiyo yo kongera ideni cyangwa se umwenda ku wundi bibaye batanyemuriye icyo kibazo kandi nta yindi kipe yo muri tanzania twari twavugana numva nagaruka mu rwanda kuko ni mu rugo nta kibazo naho nahishimira bivuze ngo kemusiramusi kemuye ikibazo mufitanye wakwemera ko muganiruka banakongera kwikinira cyane rwose kuko nta akazi kandi kiduza uko nkora akazi nabo bagakemura ibibazo mbafite twakoranaga neza ni nka famiye imyaka itatu mpamaze nta kibazo na kimwe ni abantu ba turumvikana uretse icyo kibazo nanjye mbafite famiye iba ikeneye ibintu byinshi ifite abana bakeneye minerivare ifite urugomba ngomba kumenya urumva yuko amafaranga aba amaze imyaka itatu ni amafaranga menshi kandi koko ugiye no mu mibare ni menshi nta amafaranga ushobora gufata akaba yagukorera igikorwa se cyangwa umushinga uretse iryo deni uvuga ry'ibice ibice bya rokeritamu bagenda bagusigaramo agashahara ko nibuze buri kwezi kinagaho nta gutinda nk’ibi byo mu rwanda dukunda kumva abakinnyi ibiramanta bavuga batabi abiri ari irenze atatu ari inaze agashahara ka kemusi ko kinagaho ku buryo buriregiriye niba ariko nabyita eee navuga yuko ikibazo cy'imishara muri shampiyona ya tanzania ni ikibazo cyakemutse cyane eee nka sezo ishize eee kemusi hari aho twageze tumara amezi ane tudahembwa amabonasi ageze nko kuri atanu ariko aho azamu isinya amasezerano yo gutera inkunga shampiyona ya tanzania azamu iyiha buri kipe yose ikina shampiyona y'icyiciro cya mbere muri tanzania buri kwezi bagenera miliyoni mirongo itanu z'amashiringi kandi ugasanga amakipe ahemba amafaranga arenze miliyoni mirongo itanu buri kipe miliyoni ifata miliyoni mirongo itanu buri kwezi ariko kondisi yo ko ari umushahara w'abakinnyi ni ukuvuga ngo iyo ukwezi gushize azamuyinjiza ayo mafaranga kuri konti ya ekipe kugira ngo baguhe ayo ukwezi gukurikira ni ukuzazana icyemezo yuko wahembye abakinnyi kondisiyo ya mbere ni ugwemba abakinnyi urumva nta kipe n'imwe ifite ikibazo cy'imishara mu gihugu cya tanzania ku nkunda kuvunjirwa miliyoni mirongo itanu si nka makumyabiri z'amanyarwanda miliyoni mirongo itanu ni nka makumyabiri na ebyiri z'amanyarwanda urumva amakipe rero ahemba amafaranga arenze ayo ngayo muri tanzania buri kwezi ni azamu yanga na simba ni zikoresha bageti nini ariko izi kipe zacyo nka za KMC usanga ayo ngayo ari umushara w'umukinnyi cyangwa se ari umushahara w'ikipe yose twari yirukanya hanyuma ibivugwa ko uri kapitani mushya wa kivu kuko ugakomajeho uravuga uti nagaruka no mu rugo nta kibazo hari ibiganiro waba waragiranye na mbihuza ni uko n'ubu jiza tukwakira waravuze ngo nshobora kuzasoza umupira njya mu ikipe yanjye ikipe wa wakuze ufana n'ubundi no muri sezo twabibonaga uko yatsindaga wayihaga felicitasiyo ikipe y'umuryango n'ibi ayo makuru ni byo havugwa byinshi iyo umuntu yarangije amasezerano cyangwa se uriye free agenti yavuga ibintu byinshi mu by'ukuri nk'uko watangiye ubivuga kiyovu ni navuga ko ari nk'ikipe yandeze cyangwa se nakuriyemo navuga ko ni nk'umuryango nk'uko watangiye ubivuga kiyovu na aperi nzifata nka famiye ni ukuvuga ngo ubushize ndi hano naravuze ngo igihe ndumva imbaraga zishize cyangwa se ngiye gusoza kariyeri yo gukina umupira nzaza mu ikipe ya kiyovu ariko aka kanya ntago ndahasoza ntacyafite imbaraga zo gukina abakurikiranye shampiyona ya tanzaniya se zishize barabibonye ni ukuvuga ngo kiyovu abayobozi bayo tuvugana umunsi ku wundi juvenali ni umupapa tuganira cyane ni umupapa tuvugana umunsi ku wundi ariko mu by'ukuri ntabwo twari twaganira ibyo kwerekeza mu ikipe ya kiyovu oya nta biganiro byigeze biba bitewe n'uko numvaga nasubira mu gihugu cya tanzania mu ikipe ya kemsi bitewe n'uko ibiganiro nagiranye na perezida wabo wa kemsi yari yanyijeje yuko kugera ku matariki ya cumi na karindwi z'uku kwezi ejo hashize ze amafaranga yari kuba yageze kuri konti yanjye ariko ntabwo arageraho ubwo nka nyuma wenda y'iminsi nk'itatu nibwo natangira gufata icyemezo cyo kuganira n'andi makipe ariko gusa ikipe yose yumva yuko nayifasha yanyegera tukavugana igihe ibyo muri kemsi byaba bitagenze neza nkaba ese ngenda nshaka gusesekamo akandi kantu izo kipu uvuzehapeli na kiyovuza kubanaga ku gikombe cya shapion wakushize swat imwe yatsinze indi iratsindwa ziratsinda zose mu gutanga felicitasiyo nkuko ifurimu yabivugaga yazipositingaga zose ku giti cyawe iyo wumvaga wumva rwose ku mutima ukavuga uti ndifuza ko ikijyana wabibaransinga ngo ubijyane mu by'ukuri biba bigoye ikipe zawe zose iyo zakinnye ariko nkange ndetse iby'amarangamutima cyangwa se urukundo runaka ape ni ikipe yangijeje ku bintu byinshi cyane byinshi cyane ku nzozi zanjye niko navuga naciye mu makipe kivu ni ikipe yangize nk'uko nababwiye ariko ikipe yangijeje ku nzozi narotaga cyangwa anatekerezaga ndumwana ni ikipe ya ape herifuzi ubwo rero numvaga iyo yo yose yatwara igikombe hagati ya aperi na bivuze siporo byashimishe kuba aperi yaragitwaye ni byiza cyane ariko ntacyo bivuze kugitwara nabyo ntabwo nari kubyinubira ariko nishimira yuko byibuze amakipe yanjye uyu mwaka yitwaye neza imwe ikabiha mbere indi ikabiha kabiri wari uvuze ngo amakipe yose akwifuje mu rwanda wayakinira ariko ufana uri mu muryango wa kiyovu ndetse n'uwa ape hari n'amayikipe yomba ahora ahanganye na leo sport leo sport nayo mwakumvikana wayijyamo mu by'ukuri nk'uko natangiye mbivuga kuva kuva kera cyangwa se mu bihe bishize na n'ubu ngubu ndongera kubisubiramo ikipe ya leo sport ni ikipe nziza ni ikipe buri mukinnyi wese yakwifuza kuba yajyamo cyangwa se yakinira ni ikipe ifite abakunzi benshi ni ikipe ifite ibigwi ariko nkange muri plan yanjye cyangwa se mu bitekerezo byanjye nka migi numva nta gahunda namba mfite yo kuba nakinira kintu ariyo siporo ndakomeje kubivuga ndavuga nti ikipe nta kintu nkiri mutoya cyangwa se ikipe ntigeze njyamo cyangwa nifuza kujyamo ni ikipe ya riyo siporo si uko ari ikipe mbi si uko ari ikipe idakomeye ni ikipe nziza y'ibigwi buri wese yakwifuza gukinira ariko bitewe n'aha naho twagiye tugonganira cyane cyane nyiri mu ikipe ya kiyovu siporo nyiri mu ikipe ya aperifisi numva no muri famiye na famiye y'inyovu udusubije inyuma utaraza muri kiyovu nk'umukinnyi ukiri umwana nta bandi bana wenda bagenzi bawe cyangwa se babariyo niki ntabwo wigeze utekereza ko wanayifatira idarapo ngo ujyemo wifane unayikinemo ukiri umwana tutagiye muri ibingibiawari ukuzeamu kandi twanamenyanye adi muri mio nawe ako kantu ko gukunda kiyovu eh. ariko cyane nsangiza ako kantu cyari muto yarajenese niyo wabyirukiyemo uh, ndumva wenda na akademiyo kwadeusinze uko <coughs> byahise bigenda ari kuko hakunda abantu bajyana amadarapo kuri sitade n'ikibahatanye n'abandi bana iyo rero ntabwo wigeze witekereza mu by'ukuri leone dasso inakubwiye ko navukiye ku mumena munsi y'ikibuga ikipe nakuze ndeba ni kiyovu siporo kuko ntanabaye umura amaseri ku kibuga igihe bashimye imana erike bakinaga muri kiyovu naramasaga imipira kuri sitade ndi muri akademi ya kiyovu niyo kipe nakuze ndeba noneho nyuma yaho haza kujyamo apelefuse kubera koca ntagwabira jean marie yajyaga aza kudufasha muri la jeanette akaduha imyenda ya apelefuse noneho nkura mbona kiyovu nk'ikipe nakuriyemo noneho nisanga nanagiye mu gukunda apelefuse kubera ntagwabira jean marie ndetse n'umuntu umwe mu bakinnyi bayikinagamo icyo gihe wamfashije cyane wari topu sikora hari nawe wanguriye godiyo bwa mbere bwa mbere mu mateka yanjye yange uziko nakuzenyinisha ibirenge abantu benshi bambonaga ku mumena icyo gihe nambaraga ibirenge ariko umukinnyi wa plc yaza gufata desiziyo abonye ko mfite impano aranyegera angurira godiyo anyereka uburyo bwo kuzikinisha urumva ayo makipe abiri ya plc na ofu sport ni amakipe mfiteho amateka muri nationale warasezeye ese nyuma yaho haba amashami cyangwa se ubuyobozi hari uwaba yarakwegereye ati migiko twumvise usezera kandi tukikwifuza hanyuma utubwire no ku rwego rwa karambo wumva ufite imyaka ingahe mu kibuga usigaje ingahe iki ni ikibazo duhora tubaza generasiyo zawe na ba haruna bose duhora tukibabaza wowe wumva usigaje nk'imyaka ingahe mu kibuga utubwire na nyuma yo gusezera mu mavubi niba hari umuntu wigeze akwegera haba nk'umutoza cyangwa se umuyobozi nibyo koko nyuma yaho nsezereye mu mavubi ndibuka na hano ariko mbitangaza mu buryo butari bwaba ufisho neza nyuma yaho naganira na manege wanjye ari we mudamu wanjye mubwira yuko yakwandika noneho ireture tukabikora mu buryo buri ufisho twarabikoze twandikira ferwafa ngira ngo na kopi niba ntibeshya yayijyanye muri minisiteri nta muntu twigeze tugirana ibiganiro haba mu batoza cyangwa se abayobozi gusa amashami ni umuntu tuvugana igihe cyose ni umuvandimwe ni umuntu twakoranye twagiranye ibihe byiza muri aperi kuko duhora tuganira umunsi ku wundi ariko nta muyobozi cyangwa se undi muntu wo muri federasiyo wigeze anganiriza cyangwa se yashaka ngo tuvugane ariko ubwo wenda bari bahuze kubera akazi kenshi ni iki nizere ko batuzirikana kandi babiteganya ikindi warumbajije niba nkibuka neza ni iki imyaka warumva usigaje nk'amavubi nkurujya mu mupira w'amaguru muri krebi hari ikintu abantu bibeshya hari ikintu abantu bibeshya ariko nasanze cyane cyane biba hano mu rwanda muri shampiyona yo mu rwanda kumva ngo niba umukinnyi akinnye imyaka myinshi uwo mukinnyi arashaje oya ntago ari ko bigenda reba ibikorwa akora mu kibuga ureke gutekereza imyaka akennye urugero nka kagere urebye imyaka akagera akennye kagere twe twamwumvaga tukiri abana ariko kagere nanubara cyane umukinnyi ngenderwaho muri simba ugiye mu byo kubara imyaka ushobora gusanga kagere aturusha imyaka myinshifash wanyubutse yugeze mu muminsi yashize witwa jumakasearacyarinaakasege jumaka aracyarindaninawe kapiten wniwe kapiteni wa. yeah. mikino yose arayifata kugira ngo nabyemere neza jumakasega bavuga ko ari mu myaka mirongo itanu mm -hmm. eh, niko abamuzi kuko abo bakinanye bose abatoza bo bita bameke hey. abatoza bose ariko aracyari umuzamu kandi ukomeyenuva no, yuko twakwikuramo icyo kintu tukumva yuko umukinnyi niba akinnye imyaka myinshi ntabwo ashaje wowe uzamwite umusaza kuko ubona ka kazi atakigashoboye niba ubushyize mu kibuga ukabona atabishoboye aba aribwo uzamubwira ngo asaze niyo mpamvu nanjye nafashe desiziyo nk'avuga ngo mu gihe cyose maze nkinire ikipe y'igihugu birahagije inafi zinafureka mfate desiziyo imbaraga zisigaye nzihari rekarabe noneho ekipe nasiyonari niba narayihaga imbaraga ijana ku ijana nkaba ngeze ku mbaraga mirongo inani cyangwa mirongo irindwi ku ijana naba ndekeye abandi bana kuko twese tuba twifuza ko igihugu cyacu cyatera imbere ariko muri club umupira wo muri club nkuko natangiye mbibabwira abantu bareba imikino yanjye muri shampiyona ya tanzania tutanabeshyanyije tanzania ni shampiyona ya tanzania iri hejuru cyane ya shampiyona yo mu rwanda urebye karite y'umupira ukareba ubushobozi ukareba buri kimwe cyose shampiyona ya tanzania ndetse si no mu rwanda gusa shampiyona ya tanzania iri hejuru y'amashampiyona yo muri aka karere muzabikurikirane murebe murebe uburyo itegurwa murebe ayo bune nayo iri gusohora amakipe ane murebe abaterankunga barimo ni shampiyona ifite amafaranga buri mukinnyi umuntu asigaye ava mu barabu akava muri za kajage akayi zo muri south africa akayaza gukina muri tanzania bakamo ibihumbi magana atatu by'amadolari mu rwanda ntabwo twari twabigeraho nibwira ko rero ndacyafite igihe cyo gukina nkuko nafashe desisiyo nka demisiyona mu ikipe y'igihugu igihe igenza abanumva nanone muri club n'imbaraga zishize nzongera nze mbabwire hari bagenzi bawe rero batangiye no gukorera lisansi zo gutoza dekarere mpaka tuze tubigarukeho nimugiraneza jean batiste migui n'ubutumwa bwanyu namwe mu bwohereze turaza no kubaha n'umwanya namwe abifuza kugira icyo mu mubaza tugaruke mu kanya gatoya ariko harya hano ntimukeneye amadovize ra nkamvunjitutudolari nkishyurire umuntu itegeko ntirikwemerera kuvunja amadovize muvandimu heee singukiraho hirya nkometero nke cyane rwose hari foregisi biro imikino y'amahirwe mu rwanda ryarorero n'ibihe bidasanzwe by'imikino igihe icyo ari cyo cyose ndetse n'aho uri hose kuri telefone yawe cyangwa kuri mudasobwa ushobora kandi kubitsa ndetse ukanabikuza ayo watsindiye wifashishije konti yawe ya mobayiro mani cyangwa ya eyateri mani ako kanya bitagusabye kuva aho uri hamwe na gorerea gemuzi ushobora gukinira kuri interineti imikino myinshi ikunzwe ya siporo na kasino nawe rero udafite interinete kandi akanyenyeri umunani karindwi umunani ukine surubuga games akadomo com aka kanya wiyandikishe utangire gukina imikino ukunda niba utariyandikije akanyenyeri umunani karindwi umunani urwego none aho wiyandikishe uraza gukoresha poromokode furashe rimwe mu ijambo rifatanye urabona bonasiyo y'amafaranga magana atanu nyuma yo kubitsa bwa mbere basure ku mbuga nkoranyambaga zabo arizo fesibuke yutubi na twita hanyuma wandikemo gorira gemu afurika cyangwa se kuri instagram wandikemo ati gorira gemu rwanda hamagara kandi kuri zeru karindwi umunani umunani mirongo itatu n'umunani mirongo itatu na gatatu zeru icyenda niba wifuza ibindi bisobanuro ku bijyanye na gahunda za gorira gemu ze fanta caroz evuri momenti iti oso fiyuze karovu pipo tu sipiri peyifuinesi inda worudi Whatever your mood, whatever your snack, there is no better uh, no better way to bring uh, fun and pump in your snacking experience than with a Fanta. While stuck in a uh, traffic or you are at home, which is that jam that brings color to your moment, while with friends in the digs or in a traffic, uh, grab your Fanta, open fun and jump to the beat. Fanta spread the playfulness and brighten your dull moments. Uh, fata karozi yo evuri muva hanyuma turi kumwe n'uruganda rwa garadi garadi ni uruganda rwamamaye ku isi hose rukora ibikoresho bya eregitoronike garadi rero yatwegereye hano mu mujyi hateganye na parikingi ya simba aho usanga za furasi sikirini nziza cyane za garadi ku mashusho ziriranga hariya kondisho zo mu nzu ndetse na hoteri bagufitiye kandi washingi mashine igufasha kumesa imyenda ikakorohereza akazi wawe muri garadi niho honyine wasanga firigo zigezweho zikoranye ubuhanga zikoranye ikoranabuhanga rigezweho bagufitiye kandi na water tank zigezweho zaba izigufasha kubika amazi iyo gukoresha ndetse n'izijyama amazi yo kunywa n'ibindi bikoresho rero byiza cyane utazasanga ahandi biguriye muri garadi waba ushaka kandi kurangura cyangwa guhagarara garadi mu ntara uherereyemo magara zeru kai mnimnibiuamiroo inninarim yboka kandi gukoresha isabune ya muri iki gihe cyo gukomeza ingamba zo kwirinda ezo cya ovid yk ya gufasha mu giheukaraba kenshi namazi meza arikisaukabsnizayica iusi na bateri kandi muburyo bwihuz cyanesamumadukaamaotike mspemaushatandukaysyenye mu twagiye mu karuhuko tutumikira badutumye nk'ubwira ko hari bagenzi bawe muri generasiyo yawe bakoreye risansi ese bivuga ko igihe runaka bazaba bamaze gukina umupira bazahita biga mu byo gutoza hatagize ikibakoma imbere wowe igihe cyose uzaba ushoreje wumva ibi bintu by'ubutoza uzabijyamo cyangwa wowe uravuze ati yewe nzarangiza negera mu bindi buriya ntawe ubuze ukeje buzira bimeze gusa muri kariyeri yanjye cyangwa se mu byo nateganyaga numvaga ibintu byo kuba umutoza nta ntabishyira imbere cyane numvaga nisoza kariyeri nzagira ibibindi njyamo ariko ibintu by'ubutoza ntabwo nabihaga agaciro cyane ariko nkurikije abantu benshi abantu benshi barimo abatoza barimo abakinnyi barimo abayobozi b'amakarabu benshi bagiye banyandikira bambwira bati migi byaba byiza kuri egisipiriyanse wagize mu mupira w'amaguru ugiye uyisangiza abari umuna bawe nabo bakazagira byinshi babageraho biturutse kuri wowe wakwiga ibijyanye n'ubutoza ubwo rero nk'uko nta cyemezo njya mfata ngeyinyine ndikubivuganaho n'umumanege wa wanjye ari we mudamu wanjye birashoboka yuko mu minsi iri imbere naramuka nkundiye nshobora gufata nanjye desiziyo nkaba najya kwiga iby'ubutoza noneho nkaba nazagira byinshi nsangiza bari umuntu bari inyuma igihe nzaba soje ibyo gukina umupira ntabwo ako kantu uri kugenda ugobekamo naramuka nkundi ye utuntu twose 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 ariko niyo mpamvu uri kugenda buturi wowe iyo wamaze kuba mariye cyangwa se ufite na egisipiriyanse iyo wamaze kuba mariye ntabwo ufata desiziyo wenyine mu rugo wiganiraho n'umudamu ikindi ni n'amanege noneho mu kazi ntabwo njye mfata icyemezo na kimwe umfatira icyemezo akambwira ati bimeze gutya na gutya nanjye nkareba nasanga ari sawa nkaba nabyemeza ariko ni manager manege nawe we ndandase ari kubishyira ku mugabo n'umugore umugore se musaba uruhushya we ni manege ari kumuvuga nka manege ni manege nka manege sheve joseph nsuhurizamigi ndikuru aje urashoboye yarengeye kuzamubwira ati ndamwibuka cyane ku kumena ku kabuga ko ku ruhande akina yambaye ibirenge yambaye kambambiri mu maboko niko bungeweho ikibazo mfite uhasanga hari igihe tuzaba turi nko gutarama twagira samba iri manege akabara kwakuye. ukagenda igitaraganya nabyo birabarwa ibyo muri kontra ntabwo birimo ibyo wenda byaba ari iby'umugorahubwo umugore niba ushobora kukwagura we wateze ko ko n'ubumunsi natetse ubugari kubera ko undi babigenza ariko muri kontra y'akazi rwose ntabwo ibyo twabishyizeho iyo natetse ubugari amazi akaba yashyushye impeza wa dynamic mwaramutse flash mwakoze cyane kutuzanira umwe mu bagabo batanze imbaraga zabo hano mu gihugu muri aba hambere mutubarizemo migi uti hari fani karabe abamo hano mu rwanda murakoze ati mige turagukunda cyane ashyiraho aho nyinshi ati kandi twifuza kuzamubona yambaye bwa nyuma jezi ya nashino asezera kinyamwuga apana twandika ntabwo bigezweho ni ukuri ferwafa igiha agaciro aba regenti ariko icyo kintu kirakomeye sinzi icyo wenda migihe nakivugaho kuko ntahari unayigeze kukidubwira ati ngewe n'iyongera gusezera nzakora ikintu cyerekana ko ngiye gusezera aha hantu urabivugaho iki ndabona idasi wenda navuga yuko nta egisipiriyanse nyinshi cyane tubifitemo ariko mfata desiziyo yo gusezera nabitekerejeho kandi mbiganiriza abantu benshi ntabwo ari ibintu nahubukiye niyo mpamvu rero nafashe desiziyo ndasezera mbishyira ku mugaragaro noneho nyuma nandikira ferwafa ndetse na na minisiteri ndumva niba ntibeshye mwanege wanjye yarajyanyeho kopi ubwo igisigaye rero ntabwo numva atari akazi kanjye ariko numva aribo bakagombye wenda kumvira bati imigidukurikije wenda uburyo witanze mu ikipe y'igihugu niyikireka dutegure maci iyi niyo yaba maci ya gishuti nkajyaho nkajyamo nkakina nkasezera ku mugaragaro byaba byiza kurushaho nta ntanutabyishimira ariko ngewe ku giti cyanjye ndumva ibyo byaba birenze ubushobozi bwanjye kuko ibyo nagombaga numva narabikoze kandi uko bigomba hanyuma ngiyewe ikindi kintu kibazo nshaka kubaza gitoya muri iki gihe ikipe zirajya kugura abakinnyi pe zikikoza ku isoko zikakubita hirya zikakubita hino rimwe na rimwe zikakubwira ziteze zite abakinnyi twababuze wowe nubwo nta wivuga ariko uburareba ugasanga hari umuntu uhari koko wo gusimburamo igihe hagati mu kibuga hariya uvuga uti ngewe nagiye kumumena hari aya marushanwa twavugaga maze igihe aba ugenda witegereza haba mu bana haba no mu bakuze iyi kirizi wowe ntuyibona ko yabakinnyi hano mu rwanda ihari hari ikiganiro ugeze kutubwira uravuga uti ngewe n'ubwo nkina kuri gatandatu ariko uriya mwana ndimo mbona muri rino siporo wambaye makumyabiri na rimwe ashobora kuzasimbura icyo gihe wavugaga sefu ubu nawe ni umukinnyi mukuru nyuma ye cyangwa se nawe we uyu kirize kuko rero ndasa yarakubajije nawe urayibona yewe uburyo mbibona wanamuganira ingira amahirwe yo gukurikirana shampiyona yo mu rwanda rimwe na rimwe match zimwe na zimwe ziba zanyuze kuri arabiye ndazikurikirana iyo ntari mu kibuga n’ejo bundi nagize amahirwe yo kubona aya mamacce yaberaga ku mumena abakinnyi barahari mu rwanda abakinnyi turabafite ubona hari abana beza bari kuzamuka ahubwo ikibazo ni bo ubwabo ni ukuvuga ngo niba umwana aje umwana araje akoze neza abonye ayo mahirwe yo kujya muri aperi ni urugero kuko abana benshi ndakeka bari kubyiruka ubu ngubu buri wese aba atekereza kujya muri aperi reo siporo esi kigali kiwuvu izi kipe nkuru rero usanga ariyo ntumbero ye atanatekereza yuko yanarenga akaba yajya kure harenze ayo makipe usanga umwana wese azamutse neza ariko nyuma y'umwaka umwe akina neza uwa kabiri ukamubura si se yahuye mu bintu by'ibiyobyabwenge agiye mu matabi agiye mu nzoga agiye mu bagore ibintu byose byica kariyeri y'umukinnyi niyo mpamvu mbona yuko bizagorana cyane kugira ngo tuzagire abakinnyi beza bazasimbura abo ngabo ba sefu nk'uko wari uri kubivuga nubwo sefu akiri umukinnyi mwiza kuri jyewe ariko birasaba aba bana nabo kwitekerezaho a yabahaye amahirwe nta munyamahanga ukijyamo ikinisha abana b'abanyarwanda ni amahirwe atagirwa na buri umwe wese mu gihe cyacu twe tujya muri a najyaga nagiye muri a nsanga ku mwanya wanjye mfiteho abakinnyi bageze muri batatu b'abanyamahanga hariho mafisango hariho uwo bita papifati hariho Kizito kizitomani feredi abo bose ni abakinnyi beza kandi ubwo watoboreragamo bahamagarwa mu ikipe y'igihugu ariko nanjye byamaga imbaraga zo gukora kuko nyuma yo gukora imyitozo y'umutoza ntabwo najyaga mu rugo ngo nryame najyaga mu rugo nka karaba nka ruuka nimugoroba nkajya gukora imyitozo yanjye ku giti cyanjye ariko abantu bibuka haperi yo kuva muri bibiri na karindwi nta na rimwe nta n'umukino n'umwe nigeze nicara hanze ahubwo babahinduriraga imyanya mafi isanga uwo yagezeho bamujyana kuri gatatu bigeze aho bamujyana muri agisepe apifati bamwegeze umunani kuri nimero umunani mani fereda aricara nta mukino n'umwe nigeze nicara hanze ariko biragoye muri aka kanya imyumvire y'abakinnyi bacu yumva ko iyo yageze muri aperi byarangiye mujya mubaganiriza se mukabibabwira nkamwe nyine w'abakadirenti avuga wenda mu menyere mukumva wenda ntibabumva umwanya ndawufata cyane nyiri no muri aperi buriya abakinnyi nka ba lage lage yari umukinnyi nakundaga cyane najyaga nanamutumire iwanjye mu rugo tukicara tukaganira nkamubwira ni kora gutya reka gutya hari abo bitaga ba kongore kongore namugira inama inshuro nyinshi uyu mwana twagize imana fabrice martin ni umwana twajyaga najyaga mpamagara tukaganira nyiri muri aperi nkamubwira ni ufite impano ariko reka iki reka iki uzagera kure onezime ni abantu bose twicaraga tukaganira ariko aho ngendeye byabaye ibibazo ku buryo kugeza n'uyu munsi hari abo uhamagara ukabona nta kwitayeho bitewe n'uko wenda azi ko yamaze kugera iyo ajya biragoye cyane birasaba abo bana na bo kwitekerezaho niba a pl bahaye amahirwe nawe nabo bayakoreshe ntibumve yuko umushahara w'ibihumbi magana atandatu magana arindwi bihagije ejo cyangwa ejobundi ya pe ishobora kukwirukana ejo cyangwa ejobundi ishobora kuvunika impano yawe nta kikumariye bagerageze bitekerezeho noneho bazamura urwego rwabo naho impano i kigali cyangwa se mu rwanda turazifite iyi si inama ni uko abantu batumva iyi si inama ikaze ku bijyanye na shampiyona tanzaniya iyo byose uhera muri aperi wari utubwiye n'izo nama nazo wenda ubona zigera aho zikagera no ku mupira bose muri rusange rwari u rwanda ruri hejuru urabwibuka abakinnyi uvuze mukina n'a aperi ijya tanzaniya bakaba batiya kipe yaje ape na rero ape na rero zijya muri sekapfa hanze zigahura kuri finali ariko nk’ubu imyaka irenga icumi irashizeze nta n'ikipe y'u rwanda igera kuri finali tanzaniya areba aho igeze ubona biri gupfira hehe kubera iki iyo tanzaniya bagiye bakatera imbere bagatumbagira twebwe noneho tukamera nk'imodoka yacitse feri kuko abakinnyi bo muri tanzaniya bajyaga baza guhahira hano mu rwanda eee nibyo koko urebye mu myaka yashize eee no ku rutonde ngarukakwezi eee rwa rw'amakipe nasiyonari wasangaga turi hejuru ya tanzaniya ariko ubu ndakeka yaramaze kutujya hejuru biterwa na none n'iki na kora cyangwa se ntuzi y'umupira tanzania ni abantu bafashe desiziyo bashyiramo amafaranga mu mupira bafite abasiposa benshi kandi nta musiposa waza gushora ibintu bye cyangwa se amafaranga ye mu bintu abona bitahagaze neza niyo mpamvu navuga ko tanzania bashyize amafaranga menshi mu mupira nk'uko natangiye mbibabwira nta kipe n'imwe nta kipe ni imwe iki ni icyiciro cya mbere muri tanzania wakumva umukinnyi yishyuza umushahara tigewe maze amezi abiri ntahembwa icyo cyarakemutse mu gihe i kigali hari amakipe uba wumva kanaka naka ibyo ni ibyisezo ni ibyisezo ariko byumushahara byatangiye sezo ishize ngira ngo ese zishize amakipe yose yarishyuzaga abakinnyi ugasanga barimo barishyuza amafaranga ariko n'ubundi tanzaniya yajyanaga ane n'ubundi turi hejuru yagiye izamuka tuyibona ariko byatewe n'amafaranga bagiye bashyiramo ibintu byose buriya ni amafaranga simba yafashe desiziyo ishyiramo amafaranga irangije izana abakinnyi bari ku rwego rwiza buriya ntago ikipe ishobora gutera imbere idafite abakinnyi beza yaragiye izana abo bita ba cyamai izana abo bita ba migisoni izana abakinnyi beza bakomeye bari ku rwego rwiza barayifasha barayizamura rwose wasangaga mu bitego niba simba imaze se zitsinze ibitego wenda mirongo itanu abo bantu bafite uruhare mu bitego mirongo itatu ari abakinnyi nka batatu abo bita ba mugaru Chris Mugaru ugasanga ni abanyamahanga bakora ikinyuranyo noneho na ba bandi bakabigiraho ariko umupira wo muri tanzania wateye intambwe cyane cyangwa se waratumbagiye cyane urebye uburyo n'ibyo bakora ni abantu basigaye bashyira ingufu mu kuzamura abana nk'ubu ngubu aka kanya tuvugana ngira ngo anda seventini buri kipe ifite abana batarengeje imyaka cumi n'umunani nabo bafite irushanwa ryabo ubageze finali zirakinwa cyane kuko ejo nibwo bakinnye umwanya wa gatatu iyo bita niba nibeshye kositimu yatanga yakinnye na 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 mu mwanya wa gatatu azamu itsinda kimwe zeru finali ngira ngo ni uyu munsi niba nibeshye ba ni abana bahora bakina amarushanwa ni n'imace zose cyane rwose ugasanga ikipe zikuyemo abana batatu bane noneho bazamuka ugasanga niabana nabo bashaka gukora ngo bagere muri izo za simba usanga urwego rw'umupira wa tanzania rwateye imbere bitewe wenda n'imiyoborere cyangwa se na manajimenti abantu barimo mu bitandukanye no mu rwanda tukishakisha ntabaterankunga nta makipe y'abana dufite biragoranye cyane kuba umupira wo mu rwanda wahita ufata uwa tanzania ukurikije ibyo byose tanzania imaze kugeraho

hari byinshi bivugwa hano muri shampiyona yo mu rwanda yisezeho byararenze bya match fixing ndetse baza no guhagarika company ya beting tanzania bimeze bite experience yadusangiza ese ubundi akina we hano mu rwanda byari bimeze bite ibyo byose turaje tubigarukeho ndetse n'ibibazo namwe Nisaine alpha kebos zikorwa n'uruganda rwa alpha kebos ruherereye mu cyanya cy'inganda y'imasoro arupha keboz n'uruganda kabariwe mu gukora insinga z'amashanyarazi nziza z'ubwoko bwose zikozwe muri kopa na aluminium kandi zojuje amabwiriza mpuzamahanga y'uziranenge y'umubyimba wa milimetero kare magana atatu ku nsinga zose wakwifuza arufakebozi nirwo ruganda rwonyine rukora insinga z'amashanyarazi mu rwanda rwabiherewe uburenganzira n'ikigo gitsura ubuziranenge rsb ibikoresho byuri ruganda rero wabibona ah ari hose kumagururacuruza ibikoresho by'amashanyarazi ukeneye kandi ibindi bisobanuro hamagara kuri zeru karindwi umunani cyenda mirongo cyenda d zeru rimwe cyangwa se amagare zeu w 3 6 d6 niba wifuza kuganira nabo muri arpha kebes reka kandi ibabwira amavuta meza cyane ya eden jelly ya amavuta na akoreshwa n'abantu bose yaba abana ndetse n'abantu bakuru ideni jeri iri mu ngeri zitandukanye hari ideni jeri ya pinki ni amavuta meza cyane asigwa abana umwana wawe yasizwe agira umutuzo kubera ko atuma umubiri we uhumeka neza agasinzira neza hari ideni ya koko bata ideni jeri koko bata ni amavuta rero meza ku rubyiruko ahumura neza aroroshye ananura imitsi ntatera ibyuya aya mavuta iyo wayisize si ngombwa kwitera parufe bitewe n'uburyo ahumura hari kandi edeni jeri piwa aya ni amavuta meza y'abagabo akarusho kuri aya mavuta ni uko avura amavunane ndetse akananura imitsi edeni jeri ya girini nayo ni amavuta niya girini denigeri girini amavuta awumura neza cyane aya yose indi ndwara z'uruhu ikiza cyayo yarakwegereye urayasanga mu ma supamaketi no muri za butike zitandukanye ndetse ushaka kurangura wajya ku isoko rya nyarugenge hariya mu mujyi na nyabugogo ku mashyirahamwe bafite na nimero zeru karindwi umunani umunani itatu gatanu tatu gatanu itandatu gatatu iri ni na nimero wasanga ku icupa ririmo aya mavuta reka tubwire abantu ko diva nayo iri hafi yanyu abashaka ashaka gukora meyikapu kuko abangaba ni inzobrimo gukora mkp cyangwa se ko babakorera inzara bafite na erine nziza cyane zigezweho za gel boza kandi ibirenge neza hanyuma diva uh, san barahari baragufasha urabasanga rero yarutarama kuri kke 1 muri desire, resort, hotel hari desire, desire kandi inyamirambo kwa kwamayaka kuri kigali vi hoteli wasanga diva salo city sheik imbere ya kamiliya naho urababonayo hari na diva mekapu salo mu nyubako iri imbere ya rdb ku gishushu hanyuma ushaka ibindi bisobanuro uhamagara kuri zeru karindwi umunani zeru rimwe mirongo itanu n'icyenda zeru mirongo itanu n'icyenda kugira ngo byose biyisobanuke cyangwa zeru karindwi umunani gatatu cumi na kane icumi zeru icyenda ntibabifuza kumenya ibyo diva salo bagufitiye turi kumwe na migi migi ikintu bita betingi hari uku betingi hari no gufixingi aho fixing ishobora kuzamukira kuri betingi mu rwanda bahagaritse kubetinga ku makompanyi ya hano mu rwanda betinga ku mikino yo mu rwanda icyo kintu waracyumvise hanyuma bakavuga ko byatumaga habaho kugurisha amamace ndetse n'ubundi bujura bwa fixingi warabyumvise ese koko nibyo ubundi se ukina ibyo bintu byo warabyumvaga ukiri mu rwanda nibyo koko narabyumvishe maze iminsi imbyumvaga cyane cyane muri champion yo mu rwanda mu by'ukuri ahantu hose barabetinga no muri tanzania iyo betingi irahari mu rwanda rero byafashe intera yindi aho usigaho ujya kumva ikipe ngo yagurishije umukino bimeze gutya na gutya narabyumvisha ariko ni n'ibintu bigabanya uburyohe bwa champion cyangwa se bigabanya ikarite y'umupira w'amaguru mu rwanda nagize amahirwe kuko igihe nakinaga mu rwanda ngengira ngo niba ntibeshye sinzi izo betingi ntazo ari zihari rwose ariko nk'uko natangiye mbivuga no muri tanzania betingi irahari ariko tanzania usanga bigoranye kuba cyane ikigo biragoranye cyane kubera yuko nk'uko nabikubwiye shampiyona ya tanzania buri kipe bitewe n'umwanya isojeho shampiyona niko igenda igira amafaranga menshi nk'ubu iya mbere itwara miliyoni magana atanu izo ni iz'umuterankunga wa ni izazamu gusa iya kabiri igatwara magana ane iya gatatu magana atatu iya kane magana abiri bigera no ku ikipe ya nyuma ya yindi izamanuka mu cyiciro cya kabiri kuko dufite amakipe cumi n'atandatu iya cumi na gatandatu ibona miliyoni makumyabiri bisaba ko buri kipe ikora kugira ngo ize mu myanya myiza kugira ngo ibone amafaranga menshi biragoranye rero kuba warekera mugenzi wawe uzi ko narangiza imbere yawe azatwara amafaranga menshi kukurusha ikindi tanzania buriya hamanuka ikipe enye ni amakipe ane yanyuma abiri ahita amanuka diregiti nonono andi abiri abanziriza ya nyuma agakina pureyofu birumvikana yuko mu makipe cumi n'atandatu hamanuka amakipe ane shampiyoni iba ikomeye cyane nkubu iyi byarinze bigera ku mukino wa nyuma utaramenya ikipe izamanuka iyi amakipe yose usanga akurikiranye ku manota imwe irusha indi amanota ari imwe indi irusha abiri andi izinganya amakipe nk'umunani yose noneho ugasanga biragoranye kuba ikipe yazanamo ibintu byo guharirana niki ariko betingi zirahari ziranakorwa gusa biragoye kuba wamenya niba izo kipe nkuru nka za yangasimba za muzibetinga bitewe n'uko ni ikipe ziba zifite ubushobozi buri hejuru cyane naho mu rwanda aho ubona byarafashe indi ntera hamwe ujya kumva umukinnyi arimo kuvuga ati ngiye na shyiriya y'ikipe runaka kandi nawe ari muri ayo makipe arimo gukina shampiyona urumva yuko ni ibintu bibi kandi byangiza ese ukina n'ibyavugwagamo oya ntabwo niba wibuka neza havugwagamo ruswa y'ubundi havugwagamo ibintu bya ruswa nicyo ariko nta betingi yari irimo rwose niba ubyibuka neza ubitekerezo w'ubyibuke nta bintu bya betingi byari birimo ariko ejo bundi muri tanzania namwe hari mwiharibyo nabona bivugwa ko rimwe mwatabaye amasudu ubwo mwari mufite mace ya nyuma ni wowe migi na sirihutimana b'abanyarwanda muri muri kemusi nta kibazo mufite mwe bwo mwamaze kwizera ku guma mu cyambere masudina yitsindwa muri dodoma arahita amanuka muremera mu akaboko nibyo koko ni nako byavuzwe n'abanyamakuru muri tanzania barabyanditse cyane bavuga yuko kemusi ari ifite urufunguzo rwa dodoma rwo kuba yamanuka ariko navuga yuko ntabwo twigeze tugirana ibiganiro na dodoma cyangwa se oya ni match ya yanyuma ya shampiyona yari gufata decision ibabamanuka cyangwa se bakina playoff ariko twagiye ku kibuga cya cyabo dusanga batwiteguye badutsinda igitego kimwe ni umukino ariko navuga yuko nta bintu byo guharirana byari birimo kubera ko wenda tsiri cyangwa se masud ari abavandimwe oya ni umukino baradutsinze umukino ubanza byari bari babatsinze aho umukino ubanza twabatsinze bibiri zeru darisaramu noneho nabo wo kwishyura badutsinda kimwe ariko nk'uko muri tanzania ni nk'umuco abakinnyi bose iyo bumvise hasigaye imaci imwe ya nyuma nayo ari iyo kujya mu ntara kubera ingendo ziba zirimo n'uburyo wenda ikipe yigendamo kugenda muri kwasiteri mugenda iminsi ibiri abenshi iyo bumva ko shampiyoni buramacimwe ngo irangire barasiba nk'uko twagiye tubura abakinnyi bageze nko kuri batanu cyangwa batandatu bose bamwe baramaze kwiyumvikanira n'amakipe yandi abandi babeshya ko barwaye indege zibamo zaba zitabaza ngo zibajyane indege zirakora ni nazo bakoresha cyane ariko zibona umugabo zigasiba undi ni ukuvuga ngo amakipe akoresha indege ni azamu ni simba ni yanga izindi zose ni basi kandi nazo za basi nyine ziri ni kwasiteri ntabwo ari za basi nini imihanda mibi kandi ni kure cyane hari nk'igihe tuva do darisaramu tukajya gukina aho bita musoma ni ku mupaka wa darisaramu na kenya mukagenda iminsi itatu bugacya bukira iminsi itatu ukagerayo ugakina amace wamara gukina amace ikirangira nta gukaraba ukongera ukurira imodoka mukongera mugakora indi minsi itatu musubira darisiramu urumva yuko byanaviriyemo umutoza wa koko ku demisiyoni ubwe ku giti cye muri na muntu nturanaruremeshe rero tubwira ati reka tedi ba bamuha ofu ariko nakwibuka ko bazagenda imyanzuro itatu zikanzonga hanyuma mijyi ukurikiye hari ari nyakwigendera ariyatoje muri tanzania uwo koko twari tumufitemo nyine na demisiyoni nkuko wari uwivuze itimana tsirabayo namwe mukinayo ni iki tanzania bumva ku banyarwanda wenda ndavuga mu mupira w'amaguru haba gutoza ndetse no gukina ubona bakomeje kugira inyota yo kuba baza gushakiramo abatoza dore ko muri tanzaniya ntekereza ko babayeho n'abatoza bafite lisansi a bakeya kandi nyamara tubafite badafite n'imirimo bamwe muri tanzaniya bemera yuko muri aka karere abatoza b'abarundi n'abanyarwanda ari abatoza bazi gutoza cyane kandi bakemera yuko ari abatoza batarya ruswa kubera ko muri tanzaniya umutoza w'umwe n'igihugu niko babivuga rwose ni ibintu bigaragara batajya banayishira barakubwira bati iyo tuzanye umutoza cyane cyane nko muri kems barakubwira bati iyo tuzanye umutoza w'umwene gihugu w'umutanzania araza akazana mutima cyangwa se akajya yakabakinya amafaranga kugira ngo yeah. uh, ni ibintu <laughs> badashyira imbere cyane kubera yuko nk'iyisezo mm. twagize ikibazo cy'umutozaunuzmanot zsmbnznusanga e, no usanga mm. mu nteko ishinga amategeko harimo umudepite agahaguruka mu nteko akavuga ati ngende yanga amaraso yose undi akakubwira ati ngende isimba ugasanga ni ibintu bibahobo ntabwo bahisha ubufana n'umutoza araza akakubwira ati ''geni na yanga rwose ntidutsindwa ntibuzandenganya'' urumva rero bababona nk'aho batari porofeshono cyangwa se batari abanyamwuga bikaba byatuma bafata umutoza wo mu rwanda cyangwa se uw'i burundi mu gihe baba batabonye umuzungu reka twakire abantu bake kuri telefone bashaka kugira icyo babwira migi cyangwa se kumubaza n'ubutumwa bwo abantu bagiye batwohereza cyane cyane kuri yutubica nto twagiye tubunyuramo ibyo bifuzaga kugarukaho hanyuma migi ko nabonye ari bibi ibyinshi eee ni cyo kintu ibiryoshye ikibuga cyuzuye ariko ukabona ibivuga ni bibi cyane hano ni kintu mu rwanda buriya nicyo kintu muri football turusha uh, tanzania nabo barakubwira bati kigali nta kibuga na kimwe kibi bayifungiye ikibazo mbona uh, abatanzania bakunda umupira cyane bakunda umupira cyane niyo mpamvu zabona ibibuga ni bibi usanga uh, nk'ikipe igiye kujya gukina dodoma dodoma hari abafana benshi stadi ruzura ru ariko ikibuga ni kibi ugasanga rero ntabwo bita gukora ku bibuga n'iki kubera ko abafana barabyishimira uburyo bw'umupira bo barabubona ariko mu by'ukuri ntabwo ni ibintu bibasubiza inyuma uyu mwaka rero bafashe desisi y'ubu hari ibibuga bitanu bagiye gushyiramo itapi bagiye gushyiramo sentitike nabonye bashaka na vare vare y'uwo yatangiye gukora nk'uko natangiye mbabwira ugiye kuri yutube urabibona match za andasiventine zirimo gukinwa yatangiye gukora barimo kuyikoresha yes, bari kwioehajyamhuri ya dodoma ya dodoma ni ikibuga ciza gifite amanuze aho bicara heza amavesite niheza ariko hagati mu kibuga ni kibi kuko nacyo bari ni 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 igisoro ni, niko nakita <laughs> nacitawajymbese ibibuga mirongo cenda kuijana bya tanzania ni nibibi Nibibazum. usanga hari abakinnyi baza ari beza noneho

haryo ubwo ni harunda na bande migihe baracyarimo harimo haruna harimo bakame bandera ntabwo ari benshi ariko baracyarimo nta mwakinanye muri la jenese se ubu baragiye barabiretse abo twakinanye muri la jenese ndakeka nta n'umwe ukirimo abenshi bagiye i burayi rwaka mwarakinanye yese rwaka twarakinanye ari na kapitani wanjye muri kade wakenye muri kade dukinana muri jiniyoro noneho nonge bahita banzamura muri dezayini diviziyo we asigara muri jiniyoro hano yesi waramutse yego tumeze neza wowe waramutse gutya witwa nde wowe ninde kugira ngo amenye umubazo ehh tuyemo umurimo itawe nete eeeegho uramubaza iki eeh ndagira ngo nimumbarize eeh adukina muri apere turakumva turakumva adukina muri apere nawe yubakinnye yakinanye nabo byibura ubu uyu munsi nko kumwanya yakinaga aho ukina muri apere byibura wasitinga nkuko nawe yabasitinga abo bakinanye uyu munsi uri gukina ku mwanya ni igihe akinagaho niba uramutse yaba afite inzu cyangwa umukinnyi dufite mu rwanda wakira mu mwanya nk'uwo yakinagaho muri aperi umukinnyi ubona ubona ukabona arafitinga muri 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 sikwadi ya aperi cyangwa muri sisitemu ya aperi ku mwanya wawe ku mwanya wawe nk'uko wakinaga ubwo ni byo mu biki gihe nyine mu bakina muri aperi cyangwa muri shampiyona mu bakina na champion leta duhere muri apel kugira ngo tubyoroshye duhere muri apel hanyuma turebe no muri shampiyona yose mu by'ukuri aperi ifite abakinnyi benshi bakiri bato bataragira exercience bataragina n'imikino myinshi biragoye kuba wavuga ngo uyu nguyu yabizamo neza ariko nk'uko natangiye mbivuga bizaterwa na na comporutema cyangwa se imyitwarire y'umukinnyi abakinnyi ea pl bafite impano zose nziza cyangwa se impano zikomeye muri iki gihugu iyo ea pl ikubonyemo impano iragutwara ikinisha abakinnyi beza bo muri shoping y'u rwanda ntago ndamenyera abakinnyi bo muri ea pl si ndahanafata umwanya wo kubitaho cyane ariko bafite umusore muremure ukina gatandatu mbone mbone mbona nawe yesi aracyafitemo utuntu tw'udukosa dutoya two gutakaza imipira kandi ikavamo n'ibitego hari imace nakurikiranye ntihaye esi kigali niba ntibeshye cyangwa ni muri siporo ariko ni ibintu bibaho buhoro buhoro ni umukinnyi mwiza afite igihagararo afite impano afite tushe ngira ngo nawe mu minsi iri imbere azavamo umukinnyi mwiza naramuka yiteye kuri disipurine ye hanyuma wenda tugana no ku musozoka urinde yego fuduwati umubaze mubaze abaza ni igihe bakina amikipe y'igihugu hari abanyamahanga bakoresha ese ko hari abanyamahanga baba bakenewe ubwenegihugu kandi serivisi ikaba yabigiramo uruhare cyangwa isoke amikipe y'igihugu ikagira aho igera ntabwo ntabwo babitubariza yabitubariza biramureba ntabwo yabitubariza ahubwo reka twumubaze gutya wamugane migihe ubona bakenewe wakinnye harimo ba mafisa ngo harimo bande bagiye biyongera bamboye igihe kiragera bavamo ubona kuko jenerasiyo zose ubwo twabanye nazo barimo ndetse batanarimo ubona bakenewe ubundi navuga yuko nta muntu utakwishimira kubona umuntu yakwigiraho kuko natwe kugira ngo n'ubwo abantu bavuga ngo migi wenda ngo igihe kinini yakinaga neza ariko nanjye harabone igiheho harabona nasanze mu ikipe y'igihugu noneho nkajya mbigiraho basa n'aho ari abasinya kandi bafite egisperiyanse habaye hari abanyarwanda beza baba hanze bashobora kuzana carenje mu ikipe y'igihugu byaba byiza bariya bana bakabigiraho ariko nanone si numva ko twajya gufata nk'umukongomani cyangwa se niki ngo tuze tumuhe nasiyonarite ngo azakinire ikipe y'igihugu numva no atari byiza byizabagufashije nakubwiye reonidasi mm. abonasanzemo mm. hari ibyo nabigiyehoanyamahangae yes, ntabwo mbizi <laughs> nabasanzemo bakinira ikipe y'igihugu abo ba basaidabedi kandi ari abanyarwanda sinzi niba barahawe ubweneihugu baragize gute mm. nanje niyo bamvuga ngo habaye hari abanyarwanda bakina hanze cyangwa se bafite amamuko mu rwanda baba hanze bavukiye mm. hanze ariko bafite nk'ababyeyi b'abanyarwanda n'iki yeah. icyo abandi bana babigiraho babazana kuko hari ikintu kinini eh, <laughs> <namo hajiri. laughs> <laughs> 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 karemo amacenga hanyuma mm. iyi shampiyona warayibonye yo mu rwanda shampiyona uh, yo mu rwanda iri gutera imbere cyangwa iri gusubira inyuma warayikurikiranye hanyuma urebye n'uburyo amakipe arimo yiyubaka muri imerikati ibyo aribyo byose ku mumena bamwe baguzwe urababona abandi usanzwe ubazi ubona n'ubundi sezi itaha ari iyihe waha amahirwe navuga yuko shampiyona yo mu rwanda nagize amahirwe yo kuyikurikirana imikino imwe n'imwe ariko ukurikije karite y'umupira ntago iraba nziza cyane kuko ukurikije nko mu myaka yashize cyangwa mu bihe byashize ugakurikiza n'ubu ngubu harangwamo nyine ibyo bintu bya betingi n'iki usanga hari buri kipe cyangwa se hari ikipe iza gukina yizeye ko iri bubone insinzi ikaza izi ko amanota atatu iri buyabone byoroshye niba ugiye guhura nka gicumbi uzi ko gicumba ari insina ngufi uza wizeye ko amanota atatu iri buyabone bitandukanye n'imikino yagiye iba ishyira mu myaka yashize aho wajyaga guhura na gicumbi igicumbi rwose ikagukuraho amanota atatu cyangwa ikagukuraho rimwe ndabyibukare imance twigeze kujya gukina ikirehe turi kwirukankana inyuma y'igikombe na riyo siporo ikirehe idutesha amanota hari imance siporo yadutsinze bigoranye ku buryo wa kuba wabibona muri iyi seso navuga yuko shampiyona yo mu rwanda ntabwo irongera kubona bwa uryohe ariko na n'izewe za kibuye za eteseri mwajyaga yo mukagwayo byabaga bikomeye cyane ariko ubungubu urabona ikipe irabona amanota ku buryo bworoshye waca n'ahantu kumva babati bariya bari babyumvikanye n'iki uretse ko nta n'ubafite gihamya ntabwo bituma shampiyona yo mu rwanda itera imbere ku byerekeranye n'uko amakipe ari kwiyubaka ni nibyo koko amakipe arimo kwiyubaka amakipe aragenda yiyubaka mu buryo bukomeye ngenda mbona taransifa nyinshi amakipe arimo kugura abakinnyi ndakeka se zitaha champiyona yo mu rwanda ishobora kuzaba nziza kuruta yayibanjirije bitewe n'amakoritizi cyangwa se inuze abakinnyi barimo kugenda baza mu makipe nkaba mbona kipe ya AS kigali umwaka utaha kubera umutoza akasa izatanga akazi gakomeye cyane kiyovu nayo iri aho hafi ya aperi na leon siporo nayo na bonyi irimo kwiyubaka kuri nuze yanjye nkaba mbona hagati ya aperi kiyovu ahise kigali na rero siporo imwe ari izatwara igikombe izitegura kurusha indi ni izatwara igikombe kuko zose zirimo kwiyubaka nani hemedi nawe ngo mudusuburize migi ati mumubwire ko kuba mu mafaranga akorera yibuka kiyovu ari ibya gaciro ati duheruka kwakira baro zihagaze ibihumbi magana atatu yaduhaye nk'impano tokiye vuba turamubaha tukanamukunda n'undi mugabo witwara madani wambiyengwamugusurize cyane w'umuntari za peyi intare nange ndazisuje cyane kuko buriya ni umwe mu bamambure cyangwa se mu bari mu ntari za peyi sinzi niba ari we fani karabu sinzi wari wayikubaje uri kumwe na bagise mazemo imyaka irenga itanu ngira ngo amu okay. ntare za aper hey. nandori nandori petimashami nawe ngo no ni gie reka tugushimire cyane kuba witabiriye ubutumire bwacu ibiruhuko byiza hanyuma ubwo ubwo tuzanatmaekuru teke eh hey. niba uguma irwanda cyangwa usubira muri tanzania ariko uko nabyumvise tanzania ugenda sa hafite amahirwe menshi ni hehe mu rwanda cyangwa Tanzania aho nari mfite amahirwe menshi navuga aka ari muri tanzania kuko niho nari nsanzwe ndi kandi bifuzaga yuko nagumayo ariko bitewe n'uko ideni kandi rimaze igihe mbona ntacyo barikoraho n'iki manager wanjye yambwiye yuko naza nkaba ndi hafi y'umuryango kuko n'abana baba bamaze igihe batambona aho kugira ngo njye ngenda mvunikire ubusa kambwira ati waguma washaka akazi hafi y'umuryango n'umuryango ukakubona noneho abana nabo bakajya bakora byarangiye kapitene wa kiyovu yabonetse nta byubise mbigihe urarakoze cyane kandi amahirwe masa murakoze cyane nawe mwese ndabashimiye ubu akaba ari jean batiste turamushimiye cyane jean batiste akaba ari umukinnyi wakiniye ikipe y'igihugu amavubu agakinnyi Kivu siporo ndetse na aperi twaganiraga reka dukomeze rero nandi makuru agenda avugwa mu makipe rero siporo ubwo mu turi kwihuta cyane kuko n'iminota iba yaducitse iminota yadufashe raya siporo yateganyaga imyitozo uyu munsi ariko iki cyumweru ngo mu nzove bagiye gushyiramo tapi batangire kugikora ku bwiyo mpamvu rero bari gushaka ikibuga ariko bagiye kwimukira ku ruyenzi hamwe pepeniyeri yakoreraga bashyizemo tapi pepeniyeri bashyizemo tapi sentitike niyo rero siporo igiye gukorera bashobora gukora hariya ni hafi ibyiza ni uko ari mu zuba ubwo ni reyo siporo igiye gutangira mbere kugira ngo itegure reyo siporo deyi bari gutegura reyo siporo deyi ishobora kuzaba tariki cumi n'enye na cumi n'esheshatu ikipe izaza hano mu rwanda haravugwa za yanga bagakina imikino ibiri kubera ubushuti bwa yanga na reyo ndetse n'ubushuti bwa ba baharengi na ba kaze yanga ikaba ariyo iza igakina imikino ibiri hano i kigali yaba kampu yayo kampu ya yanga ubwo bazabihuza we none se cumi n'enye ntibazaba baje bo ntibazaba bagiye gutangira shampiyona ariko ntabwo biremezwa niba ari yanga hari kuvuga ikipe yo muri aka karere kuko urabyibuka n'ubushize perezida wa Rayon Sport wa hezo jean federi nawe yabikomoje aravuga ko hari ikipe bifuza ku

ryaba ari byo ngo rero ngibyo ariko ngo hena rutari za mu mwaka ngo bari kuganira ibitangazamakuru hari uwo byanditse ngo turuka ku nyasenegari mu mutira muri muri ma urumva ariko nanone nibyo muri senegari byabyanditse n'ibyo mu rwanda senegari babizi ahubwo ngo za miliyoni ijana zayo ngo zirakiryame kuri konti ntabwo zirageraho ngo zategereje uwo ntabwo ntiziragera na zo ntiziragera noneho mu cyumweru gishize yezu yagaragaye i nyanza yagiye nyine muri dosiye zazo ntibamubwiye batukura imbaraga zikabukiraho ariko rero ubwo ni nayo mpamvu se abo bakinnyi bakomeje kubavuga ntibabagure ni ikibazo cy'amafaranga icyo rero ni n’isoko ry'abakinnyi b'abanyamahanga kuko bisa nk'aho abo mu rwanda byarangije hanyuma rero ibyo muri aperi rero kuwa mbere ngo nibwo bazatangira imyitozo kuko abatoza babo baracyari mu biruhuko hatagize igihinduka ngo bashobora kuza gusesekara i mu mpera z'iki cyumweru hanyuma bakazasubukura imyitozo kuwa mbere harimo gukererwa kujya gukererwa se shampiyona ntizajya ubwo ni niba za riyo zigiye gutangira kwitegura nazo vuba aha kuwa mbere yazaba ari tariki makumyabiri n'eshanu ni kererwa bafite cumi n'enye supacapu ni urubavu nayo ngo ishobora kugira urubavu ubwo ishobora kugira urubavu ariko ngo precision iyo ntayo hari amakuru yari yatangiye kuvuga ko ngo bashobora kuzakora precision bakajya hanze ariko baravuga ko igihe ni gitoya hanze se bakazaza ryari baka hagati ya ryari na ryari ikintu cyo gutekereza kuko uyu n'undi mwaka nabwo ibintu bya preesizoni bivuzwe kuri apel babitera utwamwaka ushizeyihambira kukwiteubyauzshookujyamuri tanzaniyanabyo yihambira kukantu ko kwitegurira mu kandi ufite n'ubushobozi bwo kuba yajya hanze nacyo hari ibintu byubaka muri sev yaweaye us akantu ko ubukanze bukanze ikipe icyo tuyiziho niuko yakoreye muri ikiyovuyo yeah. eh. nyuma yaho uvenar atubwiye ko patrick osemz azaza mu za mpera kwezi gusinya amasezerano hari amakuru avugwa ko ashobora kuguma muri fc leopadakaba yagumayo dekatuge no muri tayikondo irushanwa ryahuzaga ibihugu mirongo ine ryasojwe ku munsi w'ejo abanyuma barimo umunyamabanga uhoraho muri minisiteri ya siporo bawe saa tanu z'ijoro muri bk arena ni imikino yitabiriwe n'ibihugu mirongo ine ni mu bijyanye no kurwana nibyo byasoje ikipe ya maroke indirimbo yubahiriza igihugu cya maroke yaririmbwe kuko uko umudari wa zahabu utanzwe niko indirimbo iririmbwa maroke abantu bavuye muri beka arena indirimbo bamaze kuyimenya yagiye ifite amanota igihumbi magana arindwi mirongo itanu n'icyenda hanyuma harimo imidari umunani ya zahabu itatu ya siriva n'ine ya buronze misiribi ya kabiri itatu ya zahabu itanu ya siriva n'itanu ya buronze hanyuma kode ivuriza ku mwanya wa gatatu midari mi ibiri ya zahabu itatu ya silver n'ibiri ya bronze tunisia niyo hmm. yaje ku mwanya wa kane ifite zahabu hmm. ebyiri hmm. hmm. nigeri hmm. yabonye zahabu imwe izindi zose nta nimwe yabonye zahabu hmm. u harimo ibihanganye harimo abantu batwaye imikino olympique harimo champion harimo cote hmm. d'ivoir hmm. bakubitiye final harimo abantu amagufa bagiye bayabaza arimo wowe bakubisinga umarasi yinzira eeee ntabongerera mike nawe ahubwo u rwanda niro zo kuyakira ambiranse zabicicikanaga buri umwe wese ukajyamo bakaba ari u rwanda rwabonye umudari mu kurwana u rwanda rwabonye umudari umwe w'umwanya wa gatatu gusa ahandi ntazahabu nta mwanya wa kabiri uwo muntu w'umwanya wa gatatu umudari wabo yabonye guti bayakubise uwundi wa kabiri ni umukobwa nawe hanyuma ubwo mu kurwana mu kwiyerekanaho u rwanda rwari rwabonye imidari twari twabigarutseho rwari rwagerageje imikino isojwe federasiyo ya tayikondo hano mu rwanda dogiteri hakizimana davide niwe uyiyoboye barishimira icyese iyi mikino uko bayakira kwakira turakira pe biba ari na byiza ariko gutwara imidari biba ari ikibazo nyuma y'imikino rero hakizimana davide ni dogiteri ubwo hari na perezida wa tayikondo ku rwego rw'afurika isakayide ni umunyani nigeri akaba na Perezida ku rwego rw'isi nawe rero hari hano mu rwanda n'abandi bantu bakomeye aba ambasaderi aba akoreye aba Misiri nabo bari bitabiriye iyi miti reka tumvaho dogiteri si byo dogiteri davida yakizimana hari ibintu byinshi twishimiye icya mbere ni uko irushanwa ryabaye kandi rikabera mu rwanda ubundi ritari risanzwe rimenyereweho kuba gutegurirwa mu bihugu byo munsi butayu bwa sahara noneho si nibyo gusa twazanye mu karere ka afurika y'iburasirazuba by'umwihariko hano iwacu mu rwanda kuri twebwe ni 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 ntambwe ko ishimishije dute federasiyo yacu ya tayikondo imaze imyaka irenga gatoya icumi gusa ibaheho kuba rero mu myaka ingana gutya guhera kuri zeru tukaba tugeze ku rwego rwo duhamagara afurika yose ikitabira n'intambwe dogiteri hakizimana uyobora federasiyo ya teyikondo ariko nanone wa mbuga nubwo tubarenganya abantu bamaze imyaka icumi ari federasiyo ugahamagara ibihugu nka bya misiri na za maloke ni ubwa mbere muri kano karere ka kinyabiziga zuba bibayeho nabwo ni ukuvuga mu gihe cy'umwami ko abantu bacu bakubitaga ku muri basiketibolo muri ikipe ya oriyoni yazamutse mu cyiciro cya mbere yo yasezereye intare ku mikino ibiri umukino wa kabiri nabo batsinze babasuzuguye rwose amanota mirongo irindwi kuri mirongo ine n'atatu hanyuma iyi ekipa umukino wa mbere na wo yari yawutsinze barasabwa yari ari gutanguranwa ibiri ijya yitwa kigali tayitanize na furey bazakina ku munsi ku wa gatatu umukino wa mbere kigali tayitanize yari yawutsinze furey mu mirongo inani kuri mirongo inani na rimwe kuri mirongo inani izazamuka